narutikanga ngaba natangije umukino witera makofe kabange shakabange naramukubisa ingumi gereza bayikura hano kumuhima abarekeramye ngo igiye he nabari bari hanze ya gereza kintu cyose cyitwa impindura amatwara cyose iyo kiva kikagera kiragora ikumi na mugenzi wanjye Kabendera Shinani reka ababwire uka mwiza uri hano president amao sana kali ndani libidi wanao kukutana au kustoa a timu tano kabla hamwe atakije zungora hano mu Rwanda aho bangwa mu mapadire umupira umupira wa kabucu niho twatangiriyeho nta mupira ingwe ingenye y'impungwa ruriho gusobanurya munsi birafunye warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ntabwo ari nkuko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezeregana afamiye volcano nihereyeho turagereza muri football kwiye kuri mukura kugira ngo tubane nayo nta gahunda yo kuyisimbura dufite ariko Rayon Sports imibazo nibwo igiye kubona banyirayo nibwo igiye kuyibona noneho kwigira banyirayo twashatse kujya muri TAS tugeze dusanga bitari ngombwa twizeye abanyamuryango ngo bacu abantu twarabonye twarahangetse Freddy nizaki yimuzaga kureba jivenari watitije umujyi wari kuyunganira abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri njyewe n'ibintu nari niteze ko bizaba uhari n'abishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari ukujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nk'aho wumva aho ubizi Yes, turashimira Tani ndetse na Clema muri gahunda y'umunsi ukeye mwabanye kuva mu gitondo cya kare timu ya sport nayo muri City Sports tukatuhasesekaye tumeze fresh ndabona weekend nta mavunane yateje ndabona bari tayara bataramu kabisa mu baraka bumeze ute meze fresh kagabo Canisius ibintu ni barabara Inyawera wagezeyo muri no weekend. Yabwo reka nsuza abantu b'Inyawera bose. Ari kayo yese kundi wese reka umuntu abasuze. Karake na Sani wasanze meze neza. Abantu bameze neza rwose ni imvuriragwa imyaka nta kibazo na kimwe ifite. Ni inka zifite ubwatsi. Rwose ibintu ni amahoro. Imvura iragwa. Okay. Vazine na w'igihugu ngo yaragitembereye no weekend. Makuru arahari. Hamwe mu bantu bageze mu mujyi Ewan mu bunyoni. Yes. Yanyuze hese. Yagiye yerekana ikarita vati mvuye mu kazi muri ayo masaha. Oya nyuko yaje mu bunyoni bw'ayo masaha. Ariko ibyo ni bituma mutangiye. Yes, ubwo rero nanjye ndahari Regis na Fabrice arahari. Hago tuza gutinda makoni ko kwa mbere bibaruye imiguruko bari umuriro. Turabanza twifurize gusenda nka anniversaire nziza babazigize. Bataramu bagiye batandukanye. Uko ndebere Blaze itanga ishaka ko tayigize Blaze ahubwo niyo nzima Olivier Sef yayigize umunsi cyane niho narije uyu munsi no uyu munsi Sef ubwo na kandi kuko abumutwara mu yitwa ndera nta wiragira nta muntu wiragira yes Emmanuel n'uwitwa mbere Imana Marcel n'uwitwa Elizabeth Witons na muramutsa Marisolin Mwongereza Blaze uyavutse bongereza bagezeho tu Mutesi Rasheri na Mbanda Inyasi nitwa Nyagahinga Alexandre Henriette Tumuhoza na Tito ayishakiye nitwa Angeline mu Mararungu Anayela Kariza na Muhire Mary na Linda Dushimire nitwa Munezero Ornella mushakira abandi vava kugira ngo tujye no basportif kuko nta bihe byo kutakaza uyu munsi ikipe y'impfuye n'intoranwa z'umunsi wa cyenda ko ziko tayari yes kandi bavuze ko uno munsi arimo Placide Eddy Akariza Swahira na Karemera Denis abo bose rero baze kujya muri hara mu Gihozo supermarket bifate neza ni super marché ya mbere muri iki gihugu ibyo byose wakenera birimo kuva ku biribwa biri tayari nk'amapizza chapati ibintu bijyanye n'ibyo mabulete murabyumva ibintu bijyanye gutyo uciye ubwo n'imigati bayajyana nibyo ahita utegura noneho bigahita bimera neza kaziranya amaziba ziri muri boulangerie yaho uciye ndetse no kubindi babiri tayari giye kirekire
biri bipfunitse nk'ama nk'ibyo byo mu bikopo bira byose tubona za sardines za corne beef n'ibindi igihozo biba birimo byingeri zose aho wanyuze hose kuri yisu haha uragenda ukavuga uti igihozo banyibukije rwose kutya gutya ariko bakagira ibikoresho twabonye blender yabo muri iki gihe abantu bakenera imbuto cyane mu rwego rwo kongera ubukana bw'umubiri n'iriya vitamine C ibirimo irwanyiza indwara nka za covid n'ibindi ugiugurire ya blender kugira ngo nazise cyane n'imbuto n'ibishishwa byazo niba nk'umwembe buri kumwe n'igishishwa ubufite intungamubiri kurusha umwembe uhasi icyo gero blender yikamu yumva ko ndaza ntungamubiri zigenderamo cyane ziba zirimo aho ngaho bafite blender nziza cyane yabugene ushyiramo imbuto n'ibishishwa byabyo n'iki byose jigacukwayo zira blender ni nziza cyane zisanga ibindi bikoresho mu gihozo supermarket bafite nk'amakonjerateri n'amafrigo ajyanye n'igihe n'amashini afura ndetse naziyungura amazi ziteka ama sosiso iziteka amapiza izikata imigati ziponda mashine zikata inyama ibintu byose ndetse n'ibishyingiranwa by'abageni byose birahari nk'amasahani ajyanye n'igihe amatermos amashuka n'ibindi bintu byose bikorana na gaze ndetse na gaze ni mu gihozo marembo ya kiye kimironko nubwo yagiye afite amashami hirya n'ino mu gihugu nk'imuhanga hafi no kwa risk iteka ndetse na hano uvuye nyabugo gurenza ikinamba cya mbere ujye uhabona handitse Kigali Gaze Traders igihozo rero bakaba baguhaye ikaze muri iki gihe cy'imisi mikuru kwifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire bavuga bati natwe kuri discount tuko tayari ntacyo muzatubura na dusuza abagabo John mukunzi w'ikipe ya PL Football Club bavuga ati ariya yose ndayashaka y'ibirarane tunareba abandi ba sportif bagize usibye safe tuyifuriza safe nyine ahantu hose ndabona ko ashobora kuyavutsa uyu munsi okay. Burani ni umwana w'ikinege yeah. Umwana w'ikinege rwose burani nta nubwo ngo azise ise yapfuye akiri umwana na nyina aza gupfa nyirango afite imyaka irindwi yihangane rero yajyaga atebya kamwe ngo mutundu kigeze kumubaho ngo yigeze kunywa amavuta urabona ano mavuta ya buto oya bamwe amwe baba bakarangishije ukuntu abasa na mukaru bayashyize mu gikombe rero we araza aragotomera ziko ari cyayi cya mukaru ubwo niba kuko uvuga ubuzima yabayeho akaba yarageze aha nibura abona buto yari umugabo buto si yabonwaga n'abantu bangahe ahubwo yabayeho ubuzima buryoshye urumva nyine nk'ako ngako ngo ni nka kamwe mu tuntu twamuha adashobora kwibagirwa yamwise buto yari umugabo n'umugabo igasibundi babumenye bageze i Kigali iyo ngiyo ubwo bari banayitetsemo ifiriti cyangwa se ibintu by'amabenye n'amandazi urumva rero buto babumenye bageze i Kigali buto hari abantu baryaga amamesa akaba aribwo ateye imbere none se ko n'undi we yavukiye i Kigali muri Gasabo umwana w'umujyi yavukiye i Kigali muri Gasabo sibyo ko burya bundi usibye ubuzima bundi ntabwo amavuta yakoze cyane yakoreshejwe kenshi si byiza butera ntabwo mbizi neza ubundi barayamena ashobora kuba abamu yaza gutera na kanseri ko kundi ba nk'amavuta ashobora gukora akazageza akaba umukara ntabwo ari sefu rero yubahwe umukinnyi wa SD Kigali yatangiye chapitre nshya yavukiye rimwe n'uwitwa Ashire Cole wavutse mu 1980 tariki 20 z'Ukuboza Ashire Cole ni umukinnyi w'Ubwongereza wavukiye Stipne ubwo ni i Londres ho ku murwa mukuru yavutse muri 80 Ashire Cole umwe defenseur igenewe meraga bo kuri gatatu w'abahanga pe yarameze nk'umunyezamu nawe Ashire Cole ngiye muri Arsenal nkitanya kumubona nabonaga rero muri ikipe ifite ariko no kuri pe eh bazi cyarimo ba meza 90 kangahe cyane cyane ubuki bajya bakurwana za PSV Eindhoven ariko uko agiye azamuka kujya 2022-2023 nibwo ashirikore abayashirikore yavukiye rero nanone kuri mu 98 ejo bundi havutse itwa Kylian Mbappe umukinnyi ushobora kuzasatira Real Madrid seze itaha wari muri Paris Saint-Germain yavukiye Paris ku murwa mukuru hariya tuzagira ngo ni umunyacyaro yavukiye i Paris ngo ni Alain Disoma of Paris havutse witwa Jeremy Njitap muri 78 mu Cameroon uzwiho cyane avukiye bita Bafusamu ni muri Cameroon yarazi gutera za kufra cyari umukinnyi ukinishwa ahantu hose muri Real Madrid yakinaga muri defense gatatu nyuma tubona muri za Chelsea yakinaga neza hagati muri kipe y'igihugu kandi akabikora neza Jeremy Njitap umukinnyi bari Njitap na Real Madrid ahubwo burya nuko Salgado yari ahari mu Espanyol ubundi yari murushaga ya ku munsi nk'uyu 94 batanze Ballon d'Or bashyikiriza umunyaburugariya Sergent yari umusirikare Hristo Svechkov wari utahiza mu kipe FC Barcelona cyo gera ganje Roberto Baggio wa Juventus ni kipe y'igihugu yari yagize finale igikombe cy'isi ndetse na Paolo Maldini waratwaye Zurich
Ubita hiso chikomba bikesha ko yarabaye top scorer w'igikombe cy'icyenda na kane. Na kane. Yikoreye ikipe wenyine. Cyane. Hristo Stoichkov Bulgaria. Nta bindi ndi kubona byanze sport. Ya, uyu munsi havutse witwa Jorge Frelofela ni Jorginho. Yes. Ndamupinga ariko uzabivuga. Uzano yavukiye. Jorginho ndamupinga. Ngo ngo ate penalty yidunze ngo bahite muhango Ballon d'Or. Uyu ngo yavukiye ahantu kwa Imbituba muri Brazil. Yavukiye rimwe n'uwitwa Andrea Berotti. Nguyu ni umunya n'umutaliyani abantu baramuzi. Hari kandi uwitwa Martin De Michelis. Eh, Martin De Michelis ndamuzi muri Bayern Munich. Eh, yanyuze muri Man City. Naho yanyuzemo? Eh, yanyuze muri Man City, yari ya Man City ya ba Mancini na ba Berotti. Yari irimo. Hari uwitwa Fabian Charno, uyu ni umusore w'umunya w'umusuwisi akina muri Fabian Charno akina muri West Ham. Hari Gerard Bowen umusore w'umwongereza nawe ukina muri West Ham ahubwo. Okay. Ingwe nawe yavutse kuri uyu munsi. Abo bose rero tubifuriza ibihe byiza n'abandi mu mudukurikiye mu anniversaire to tutamenye mwebwe ndabasanzwe ari kumwe enjoying ibihe nibi ni byanyu gusa mwibuka ko turi mu bihe bidasanzwe muyizize mu buryo budasanzwe twirinda kwishyorezo cyazatusubiza mu rugo tukajya kwicwa n'agahinda. Rwose tukirwanye tukirwanye gutyo gutyo. Tukirinda iyo bita Omicron ya Covid irakakubwa no mu ruho nta kundi nyine ubwo yaraje. Yes, nabajya muri Expo rero mu kugenda nyine mu sibyo kumwe bwe nabonye bana bapima bimugezeho kandi gupima nabonye usibye tiki kundi n'ubuntu. Usibye tiki yo kwinjira ubwo mukinjira mumeze neza mujye mukagwita gusumusura stand ya Tom Transfers bamwe tugura nabo amamodoka biyemeje ko umuntu ukeneye imodoka wese hano mu Rwanda ayitunga ndavuga Tom Transfers utumizi yawe bakabaguha ubugendamo Tom Transfers ufite amaparitema meza cyane afite garage nta modoka yabananira bafite amazagoma za Musanze na hano Kigali bafite ibyiciro bigiye bitandukanye ndetse n'ama headquarters n'ama parking ahagije bafite ama supermarket n'ibindi Tom Transfers rwose ufite n'umutungo bashaka ku utari hafi babubyaza umusaruro akabubungabunga udaharuka zasanga bimeze neza cyane niba ari nk'inzu niba ari nk'iki Tom Transfers mukomerezaho ari kumwe no mu minsi ikintu cyose uguze hamwe na Tom Transfers niba ari icyumba bagukuraho pourcentage ya combien pourcent 10%. Yes, ngibyo nguko iyo ni Tom Transfers masure muri stand yawe muri Expo gahunda yatungi yawe murayizi tunga imodoka yawe usho no kuzana amafaranga bakaba atuzuye ayi modoka igura bakaba yafasha. Tudatinze rero ara makuru menshi yabaye muri weekend tudatindaho habaye nk'inteko rusange ya handball ntiyarangiye ntabwo yabaye hahe byagenze bite yani inteko agomba gutera ariko koro umuntu yaboneka no kuvuga ngo abanyamuryango bari ukenewe kugira ngo umuryango uterane. Ahangaha nuko mu mubare mwinshi w'abanyamuryango harimo abadirekiteri b'ibigo batabonetse kubera ko impamvu zitandukanye bo bari mu bizamini n'ahandi bitandukanye bituma rero iyo nteko rusange nyine yimurirwa ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa mbere ariko none ukora muntu ntabwo iba ari ngombwa yimo inshuro ebyiri babirangiye abantu batatu byo badesinda bizaba ari ibyo ngibyo. Mu byo wagombaga kwigaho hari ukwemeza imitungo raporo y'umutungo imikoreshereze harimo gutora ariko ibyo byose ntibyabaye nyine byabaye ajurune wa mugani byimuriwe ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa mbere. Iyo ni handball muri volleyball Gisagara ntabwo twakubwiye kubivuga tuko ngo habaye irushanwa Gisagara n'urwa amakipe atitabiriye ngo byagenze bite ndumva abantu bose baba bizi vazi nubwo utari by'imikino ariko uzi yatwaye igiko umwanya wa mbere ahubwo reje itsinze UVC atatu kuri ikintu ngendimo nibaza nirushanwa inkuru ahangaha twe twize ko Gisagara kongera guhonda kuri amakipe ariko amakipe ntiyajyayo kahageze niko kariye imihini kavese yabanje kwandika ivuga ko zarege ntago zagiye na za sinzi ngamadaje barimo afite ibyabaye niyo ari ikintu kimwe nibaje cyane urujijo urabona nka rege ntago yigeze ijyayo kavese ntiyagiyeyo na apeli y'abagabo ntiyajyayo ariko apeli y'abagore ijyayo apeli y'abagore ni nayo yegukanye umwanya wa mbere ahubwo hano byagenze gute ikibazo njye nimo ncukumbura cyangwa se nimo ndareba urumva ni amakipe manini atabura ubushobozi bwo kwerekeza mu karere ka Gisagara hanyuma bikaba bivugwa yuko aha ni ukuvuga ngo kavese niyo yabanje yandika ivuga ko irushanwa isa n'amategeko rigenga adasobanutse ntabwo rifunguye hanyuma bucya tubona amakipe agomba kwerekezazo iza pe tuvuga za rege nayo atagenda ariko nta mpamvu zagaragajwe zatumye atagenda ariko bikavuga ko uyu Ferdinand uyoboye kavese bisa n'aho tumvikana Philibert SG magingo ya ngawe iki wa federation
uretse nibyo ngibyo hari nabandi bayobozi batakwirukana akabashobora kuba nibashobora kumobiliza ayo makipe andasigaye fina yaba ari umuntu yes icyo nashaka kuvuga hangaha rero hari nabandi bayobozi mu makreb makreb no bashagaho batumva batembe uko bimeze iyi federasiyo tugizanye ukuri ni federasiyo yavuga ngo yiteze umutego yishyira mu ntambwe ya 2018 muri rarushanwa ry'igikombe cy'Afrika bigenda nabi birangira banahanwa none muri uko guhanwa niki bisa nk'ari federasiyo yahise itagaciro haba mu ruhando mpuzamahanga ariko n'abanyamuryango ntibakanayibonaga mu buryo n'ubundi bayishyigikiye babaga baraho kubera ko yatoreshejwe ku ngufu na ministeri iyo niho biba bigomereye uzi ko ministeri yabazanye mu by'ukuri atari abanyamuryango bashakaga noneho banahageze bibagendekera nabi abo bantu rero kubarwanya nduva nge nta kibazo kirimo yes niyo narimo ngera rero no kuvuga ngo ahubwo icyo nge mvuga ngo kuki batabona ibimenyetso by'ibihe niba amakipe anze kwitabira ese umunsi noneho muri amakipe bavuga ije kuri noneho federa bakominitse na federation muzabanga bakaba koferwa fa bangoferwa fa FRVB niko bayita ya vore nyine irimo gutegura champion kuko ni champion bizagenda gute ni champion nyine kuko urumva Kavese yavuze ko amategeko adasobanutse ariko irushanwa rikoreshwa amategeko ya champion kandi akaba bitandukana hagatangaha rero amakipe kuba taragiye bishobora kuba yatangiye kubona ko haba ari amakosa gukina champion barimo bakina champion kandi bitemewe bakaba rero bariretiriye mu kinyabupfura ministeri noneho yarabashyigikiye bashingira iki baba ibazana bitari ngombwa byo byo kuvanga by'akajagari kuko tuye tubivugisha ukuri ibintu ministeri ikora kugira ngo nabonye inkuru ku gihe ivuga uburyo umwaka wabaye urwijiji muri sport bigaruka kuri ministeri ya sport tuzagira igihe cyo twitubigarukaho turebe iby'ingenzi byayiranze ariko ministeri nigire ive kwizima yireke bya bindi ariko baragikuba bari biteze umutego haburaho gato bavuga ngo ishangwa ngo riveho ryari ndi byavore ngo nibadakomeze ngo haburaho bino byarambabaje byakwerekeye kwitwereka icyo bita amaterisme gukora ibintu utazi ibyo ari byo hari gukurikiraho namdi mikino yose yari guhanwa nibyo byari kuzagezaho bigatuma byari kubisomo simbyifuje wenda ngo kuko byagize ariko byari kubisomo byatuma sport yacu ivuguruka iyunguruka ibintu bikajya ku murongo bikabureka gukinirwa mu nguni bikareka gupangirwa mu bubari n'ahandi hajya hatandukanye ugasanga sport yacu yarenze ikibuga yiberanze y'ikibuga kirya byari kuba usibye ko na nyina cyari gikangisho cyari cyagiye cyahise gikurwaho bibara rwana kuko ngo bugihuga barimo abantu bandi bashishoze bashaka kubatinyaboneka mwitonde ibintu bitabakoraho ariko cyo twagarutseho tutaza gutana kuko ariho bishamikiye abantu bataza kugira ngo ibazo biri muri vole bishamikiye hehe ni muri ministeri muri nyubako niho ruzingiye iriya komite yataye agaciro yarahanwe bayisese bareke haba amatora yeruye yisanzuye y'abavore yeri y'abanyamuryango ivuyemo komite iba ari iyobora ibiri negosia n'abari bari impuzamahanga kuko ntabwo wagira vole hano mu Rwanda hanze batakwemera nicyo nuko mbibona ya ubwo rero none nanjye kugana kuba amakipe nyine agenda akora amakayo karenge ubwo rero nuko uvuga ngo irita ushaka gusanga swat gisagara igaragaye yonyine cyangwa se nayo ntize nabyo byashoboka kuko gisagara ntekereza ko yari yakiriye irushanwa iza kubitaryakiriye nishoga ko tari bugiye kuko nuko uvuga ngo nirushanwa championa nubwo wenda bisa naho biza mu yindi forme ariko ugasanga amakipe ashaka kuba yatinya ko ibi ngibi inyuma bitahuwe basi kwisanga nabo babaye bafatanya cyane ngibyo nguko rero iyo hari volleyball gisagara gusaba iya mbere imaze kuyambera ibyiciro bibiri hasigaye ikindi kimwe ntawuzeho bigana hari muri volley twari tunyuze ibindi bibiri ese ni bibiri bizabera i Kigali Hari n'imikino y'ibigo yabaye ko sinzira zitaza ko zagenze gusa nzi ko hari abakinnyi nka ba Berite igicumbi ntiyakinnye kubera ko yari igiye gushaka umugati ejo nabonye ahubwo ngira ngo Volcano yari yegukanye igikombe urumva bari bagiye yagiye kwishakira umugati ubwo urumva muri gicumbi urumva uko bimeze oya hari amenye ariho afite amasezerano hari akaryoshye ashobora kuba yamushyigikira cyane mu yindi mikino ubwo nko muri za NBA ntituza kwatinda ko nabonye COVID yasibije imikino myinshi cyane kaza Brooklyn Nets imikino myinshi muri NBA ntiri kuba bakunze ba basket mwabibonye ko hari imikino itari kuba no kubera COVID mwari mubize se ariyo mpamvu ubwo rero twajya mu mupira w'amaguru duhereye ku mikino uko yagenze ariko biganisha ku mpfube n'intoranwa ko tuba tuzifite
uko juru nirangiye hari ku munsi wa 9 wa championnat championnat yaranzwe nayo no dushya twinshi ariko ni championnat yaranzwe n'imisifurire myiza giye narebye match nyinka nkazingahe nta musifuzi wagira icyo urenganye giye narebye 6 muri match 8 nizo ubwo nagiye mugira izo mureba ariko nka Eric naramubonye igicumbi yasifuye neza nabonye Samuel nibindi bindi yaratwemeje rwose ko ari number 1 akanikurikira arimo yazamuye urwego twamubonye kuri match ya Rayo na AS Kigali nahandi heshe twagiye dukwita icyumvirizo nubwo harakaga kandi naje nk'itore d'Oreste se ko mwabonye ruje bimeze bitatu rwose umuntu wacu yarakandagiye mu kebe yara imerita gafisto gutyo gutyo ahantu henshi ya kuri match ya Kigali na Rayo nubwo ari akavido kaje gusirikira nyuma ariko waza kureba ahantu intuza yarari Samu kuba tarasifurira akosa ntago ari kumurenga bya ni intuza ni Samuel ni Samuel yate Samuel yakoreye kuri hano nzima bamukoreye ikosa bamukoreye ikosa ariko uretse nabonye Patos arimo agenda bikwirakwiza hirya no hino n'ahandi ari ngo yibwe penalty oya ntabwo ari penalty oya ubwo ni ruje ya Haruna oya niyo bagomba kumuha jone urajye kwitega wowe umva nkubwire umva nkubwire ariko nk'umukinnyi w'ubuhanga hari ukuntu utaye kiribu nawe ushobora kugira ikina barabakinnyi bose nyamara ikintu kimwe ntari buze gukona naho Samu iyo urebye neza usanga Samuel yaramukozeho ariko ntabwo yarahamye Samuel na frene urumva we amuri imbere kunuzi noneho Haruna we yashaka guhita musimbuka ngo amugwimbere akomeze cyangwa se Haruna yatekereje ko turi umuntu ashaka kuza kumwitwaramo nabi ngo banagwa nko kukaguruke nka banamutsitara urumva Samuel yasa nawe atambika ikirenge gukinyuma kugira ngo agarure wa bupira wasaga naho umurenzeho gatoya undi mukumuri arimo abyigana agenda urumva deja arasimbuka naza kugenda kugwa imbere aragwa nubundi abandagara aragwa hasi hanyuma ndo kuvanga ni penalty ni nyuma ya surface ngibyo nguko rero ariko basifuzi ngira ngo nyuma yo gukubitwa ikitwa kanyafu cyane urabona ko ari babyahinduye bisubiyeho cyangwa nabo bakubise kanyafu aba bakuri biranashoboka ko nabo bagakubise kuko bihita bitujyana mu nteko rusange yabaye isanzwe ya Ferwafa umuyobozi wayo ntiyarahari yaravugize ikibazo cy'uburwayi iyoborwa na Matiku Marcel umuyobozi wungirije wa Ferwafa byinshi amaraporo hafi ya yose y'ingenzi y'imitungo yakoreshejwe y'ingengabihe n'ibiki byose abanyamuryango baravivuye ni inteko rusange yasojwe n'abanyamuryango bake ndetse n'abayobozi bake na none muri federasiyo muri barindwi bari bari yasojwe na babiri abandi bagiye bagenda urusorongo kuko yaratinze nicyo cyayiranze ikindi cyayiranze nabonagamo bitwa nka ba Walter na Rui bakaniye bazanye itegeko umushinga ngomategeko bari bana ukubitanye witwa Karangwa Jire waje ku president ati byo bibaho mwebwe muraje ni komite nshya icya mbere no gushaka kwirukana abanyamuryango mu nteko rusange nta soni kuko muri uwo mushinga hari harimo ko bagomba gukora ku buryo atari abanyamuryango bose bazajya bitabira inteko rusange bya bindi twavuga harimo n'ibindi nuko akongako niko kahise kagaragara buri wese ariko babiciye amazi tumuvuge muvuya ati he ati ntakereka tukunje izi mpapuro zacu cyakoze bashyiraho akanama kaza bakagizwe n'abantu batanu muri divizio ya mbere batanu ba divizio ya kabiri batamo mu mupira w'abagore ubwo ni 15 bagomba kwiga kuri amategeko bakareba ku kibundi bano bashaka gusa amategeko nicyo kibazo twari dufite bayanyuremo barebe ingoroji zaba ziri mu byo bashaka kuba president ariko bavuze bati ni umutego ikindi kintu umuntu ari cyo cyihutirwa mu bibazo dufite ubwo rero mu byo bazigaho harimo kuyareba ariko no kureba abanyamuryango bashya bashaka kwinjiramo muri Ferwafa cya kintu twavuga bari bavuze ko batazigaho iyo nama ako kanama kabo ba volontaire ka twite babakora bushake bashitowe kiri mu byo bazigaho bamara kukigaho bakana banemeje kandi icyiciro cya gatatu kizatangira mu myaka 2 iri imbere bakazakinonosora uko cyazakinwa ariko ni 2023 icyiciro cya gatatu cya football yo mu Rwanda ubwo bazagikina n'uri iki byose tuzenda tubimenya n'uvuga ko ari biracyari umushinga mugari ariko wemejwe
Kindi nuko banashimangiye Aroni ko ariwe kaganga ari ugomba kuyobora abasifuzi ko yari yarashyizweho na komite nyobozi ariko bategereje umugisha w'inteko rusange barabyemeye bavuga Aroni ntacyo atwaye umupira n'ibisifurire baramwemeza cyo bita commission des arbitres biratandukanye commission des arbitres itandukanye n'association y'arbitre association y'arbitre ikora mu nyungu z'abasifuzi komisiyo navuga ko se byo twavuga ko ikora gute isa nkaho ibagenzura yahubwo amaho buri association ibishaka uburyo bamera neza niyo mpamvu unayikurese kamana Abdulkarik ni ari bari Abdulkarik tuvari ko yitwa ni Abdulkarik na Abdulkarik nzari baneza ariko ndumva ari Karik tu wise kamana Abdulkarik yaravuze tariko inteko rusange tuyijemo inshuro ibyatsi n'ibyatsi ni gute umusifuza adahabwa gace muhora muva hano muvuga ngo mugiye kubungira amafaranga mugiye kugira gute mashyire muri condition nziza atuye magambo twarayarambiwe timuvuga ikintu gifatika baravuga ngo bagiye kubyigaho nanone ubu ngubu abasifuzi bagiye gushyirwa igorora nabyo ni umushinga ntibavuze ngo igororwa rye mu faranga ngahe hari byo batagiye muri detail ko vuga ko ari umwe mu mikoro yihuse cyane ikindi cyaranze iyo nteko rusange ugira ngo ni ugutera nyine utwatsi ku bwiganze bw'amajwi hafi ya yose uwo mushinga jire araje gupresenta ngo amategeko mashya avuga ati mwiza kutuyobya ata tuze kudutora ibintu ejo mutwirukane mu mpira ati oya oya mubizane tuzabyigireho ari twe nibyo nashoboye kumenya byigeze byabayemo wenda kubyo ari birimo umvaga ibyo gahunda bafataga cyangwa se ibyemezo no kuba yarasojwe n'abantu bakeya nuko ubona ko president adahari bakavuga ati rwose ibi ngibi ntago twabyenzuraho basa n'abayipinze wenda ahubwo nakwibaza ku bijyanye n'ikini no championat haba mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri kuko nahoze mu gitondo nzinduka numva perezida wa Gasogi avuga ati nyaboneka mu mikino itaha ibintu bidahindutse kuko twinjiye mu bihe by'amajyi aho abafana tuzongera kwinjira mu kibuga ati dushaka kubona tutwahagarika gukina tugaterwa amaga ariko se tutabeshyanye Kenisi yagenderaga kuri no kuvanga ni kamuzo ku kibuga yes ku kibuga bagomba kubicara bakiheruka kuvamura kuva nyine urumva icyo yavugaga wena nuko tutabashije gukina ijwi rye nuko mu magambo yabivuze aravuga ati champion mbere yerekana twumva ko ari ku nyungu z'abaturarwanda bari bo mukino ariko none muragurishwa twebwe tubikora nta kintu tubona icyo ngicyo bwo kuki batakibuze mu nteko rusange kuko kirababaje abanyamuryango bagihagurukira sina Kenisi nyine bakagomba urumva we aravuga ati ubundi niba umupira uteretswe abanyarwanda ku buntu okay nibyo yavugaga ati niba umupira uteretswe nta mafaranga nabo bakura twebwe muraducuruza hari abari amafaranga ariko twebwe muraducuruza n'abanyarwanda nabo bakishyura kandi nk'uko abafana bazaba batari kubibuga abantu bakeneye kureba match batishyuye kuko nta nyungu zirimo kuba mu rugo nagura abonema y'ibihumbi icumi cyangwa cumi na bitanu ugiye kureba Gasogi kandi iyo Gasogi yawe nta kintu uri bugire gute iri bwinjize kuri ayo mafaranga rero ku ruhande rumwe ibyo avuga birumwe ubundi byatangiye bavuga ko ari kuri RBA televiziyo Rwanda ariko biza kurangira atari byo bigiye kuri chaîne bisaba abantu kwishyura ngo rero ku rwose ibyo Kenneth avuga kuki ibi bintu yabyemeye kweri Olivier arimo aragenda atenguha abantu mu buryo kuki yabyemeye ku football igurishwa bene yo ntacyo yaba amakipe avuga ati urumva amafaranga yabonetse ni make muri fazari muzabona miliyoni icumi na ruturu muri izindi cumi nibura zisunika iminsi zipimisha abakinnyi zikore transport ariko nta kintu na kimwe nta n'urumiya nta n'urupfusha nta n'igitekerezo cy'uko hari ikizavamo nta n'igitekerezo ibyo avuga nibyo nibyo rero ubwo ni inteko rusange tuzagenda tugarukaho uko bimwe bigenda bifiltra ibyavuyemo hari imyanzuro nabonye yanyirarureshwa iri kuri website ya Ferwafa ariko itajya in deep y'ibyavugiwemo nayo nanengejejemo amaso yes dukomeza ariko turi kumwe na SGM abangaba nibo bafite ya application ya Mia Academy aho ya umwana wiga gardienne wiga secondaire wiga primaire ashobora kwigira muri application yitwa Mia Academy muya downloading muri Play Store zanyu aho ngo muri app zanyu uyishyiremo ikora offline nuvuga ngo amasomo kubera arimo n'iki baba barimo barashyizemo n'ibibazo n'iki n'iki byose n'amashapitre kira kitu iki umuntu yaba yiga mu ishuri n'ubundi babirimo n'ibizamini nta kibazo wabazwa kitarimo aho ngaho n'ibisubizo kandi wabigiye birimo byose haba kuva ku mwana utaramenya kwandika akorana n'ibivuga gusa ngo ni bo muri nasari
ukajya kuba primaire na za secondaire nibi ibintu byose Mia Academy ya SGM ikora offline nta internet iriho yowamaze kwidownloadinga nta internet gusaba abantu batazabava ngo urumva se ngo yagimara ngo data zacu ya ni nabagurisha zira za GPS receivers ona SGM zituma ushobora kuba neje wundi nahoze nahoze mbona ahantu nagiye kureba gakuru turimo tuganira mbona abantu barimo gupima hara mu hepfo za kwabakiruhura bapima nyine muhanda si byo upimagamo ariko zira za GPS receivers zifite abantu bazigurisha bakana uzikushaka kuyikenera nk'ikira kubonye cyo gukata nk'isamba hano eh bakagwira disambu twebwe twino dufite ubutaka ngana gutya ngutya ngo n'udupimire bimeze bite bimeze gu SGM nibo babikora nimero yabo ni 0 kare ushaka nko kwiga uburyo zikora kuzigura yose izo programme barazifite kuri 0785592453 nabagabo cyane anako dukangura abantu gutunga ibibanza ubwo nokugana KTN Rwanda bafite ibanza byinshi cyane mu murenge wa Rusororo ubwo ngubwo guhera kuri 1.5 million bahamagara rero nimero yabo 0781131414 ube wabona ikibanza nibyo nibyo tudatinze mu makorosi nkaretse tuko inteko rusange tuzivuye uko nta gishya tukajya mu mikino itandukanye muri champion y'abagore nabonye inyemera naho ejo nahoze ndi kumwe hari igicumbi n'uwitwa Ansira muramuzi mukankaka niwe presidente wayo w'inyemera avuga tapayeri tuyandagaje nkuhana umwana sinundi n'abanyeshuri barayikubise ejo bayikwitira hari igicumbi Apayeri kandi burya ari akabiri muri champion yaje izingije gutsinda ngo niyikurikira ngo AS Kigali ngo niyo ngubu ngubu yakereye deribya ugati mwa abanyeshuri mwaretse ko mukubaha bakuru banyu bakubiswe nabi cyane bahita bajya kwirebera match ya gicumbi na Musanze match y'abadamu irangiye ni imwe muri match nabonye za muri champion y'abagore mu kicu cy'akabiri nabonye hariya ni Arufara ni yari yakiriye amagaju yatimbuye na Zayetu na za Sunrise zaratsinze Arufa yari yakiriye Sunrise kumumena yo Sunrise yari itikwiriye bitatu amagaju yakinaga na Impesa Sunrise yujuje imikino wa munani idatsindwa nta no kunganya naho yagiye irya ruje yaratsindaga yubahwe rero Sunrise urumva ko ishaka kuza ariko namagaju nayo yubahwe nayo arakubita gusa harimo ikibazo kiri financial magaju batari kuvuga gishobora kuzaba ariko ayo magaju nayo akubitiye inyamagare amagaju yananiwe kuzamuka cyagihe bizayakora atari nejo bundi umwaka ushize hari ikindi gihe bayaregaga ngo goma mabwiriza ya covid hari ahantu niho yari byaragaragaraga kariyo arangije arinanirwa icyo gihe hazamutse zi kuri cyagiye cya zagorira na zizamuka ariko ziko hari ni amagaju yakoze icyo bita gutubira makinye amakarite hari igihe usohora ikarite itariyo ukicuza bakakurya ukazamura sete kandi bashyizemo bakavuga ko ari ubutubira se bakurongora muri sete ntabwo bizi ntabwo mwakinye amakarite ariko abantu mwakinye iki hari igihe uba warangaye uba byita gutubira gukina ikipe itariyo ni kimwe no mu gisoro yuteruye hari igihe uterura inka zitarizo zigahita zicika inyana zose hari igihe uca ugacikira ahantu habi bagahita bagukubita nta kibugo zuzi uzaze ngo utebe nkugarame uzaze ari igisoro ari damu byose uzaze nabi hose nta hamwe wansinda mwese nabatsinda ni murekera wazi waretse je uzi ko nkubita umuvuno rimwe ntabwo ntinirwa nkina kabiri ako nago muri damu wansinda nagutsinda aho handi wona ndemeye nagutsinda no muri damu buretse ejo nzanayizana hano baba muri damu nta kibazo ibizavamo uzabivuge yes ibintu maze kuyemeza uzakora ko numva ari byinshi ariko bijyanye n'ama na Frederick ama championnat nayo yagize akomeza ariko ntekeza ko ari journée muziza nazo zizimurwa kubera amavubi afite imikino ya gicuti mesere yemejwe nuko batarabitangaza ku mugaragaro none ugenda bidishuwe nejo rwose andi muri zone yacu ubwo baraza kubitangaza vuba ariko ngo hari match z'abanyamahanga bazaza bitegura igikombe cya Afurika si Guinea se na Senegal yose zabera mu Rwanda bivuga ngo ubwo hari journée zitazakinwa ariko nk'iyi ngiyi irahari ejo bundi ino igomba gukinwa ku wa gatatu no ku wa kane ku wa gatatu no ku wa kane ubwo Amavubi tuzabigaruka ubwo na Mashami araza yahamagare nawe kuba yamugabiye
Mashami. Harumunu wambwiye ngo dushobora kuba tutabizi ngo ariko ngamavubi yari ashobora kuba yarashyizwe muri cyamunara mashami akayagura. Yarabimbwiye ndaseka ati mashami mushobora kuba mumurenganya. Niba hari ikimenyetso simusiga, wenda ibindi twabivuga ko bati regisi kuki ministeri ayinenga agira gute, ariko niba hari ikimenyetso simusiga cy'ubushobozi buke bw'abayobozi bari muri ministeri ya siporo ubu tuvugana n'amavubi, kuko ubona nta nikerekezo, ubona nta nububyutse buhari kuko ari cyahindwe. Nibora ngo uvuge ngo urabona wenda bahinduye umutoza bazanye iri zina rya riri komeye rya ririzwi, reka turebe nibura bigenze gutya na gutya, nibura directeur technique, nibura haje bano ko ari ibintu byinshi bibura, kuko amugani na mashamise uramukuraho nta na directeur technique urashyiraho wa mugani. Hari ibintu nyine ariko banzu nyemere ko icyo kintu kiganisha hose kigaragaza ministeri ya siporo. Ibyo nibyo nari ngiye kuvuga kugeza kuri uyu munsi, kuvuga ngo ugiye guhindura umutoza nta directeur technique hari nubundi no guhungira ubwayi mu kigo kandi umutoza ni wa directeur technique no kandi gufashije ubwo gushaka umutoza. Eh ubu rero yasha nubundi nyine naravuze niba nta directeur technique uje nubundi ni barekereho mu mashami, nubundi ikipe yarayigabanye akomeze yihemberwe hemberwe miliyoni 5 ni menshi nta ariko byo wamugani ndamugarukira bya bintu byavuga ati mu masezerano yanjye nta kwegura, ubundi wowe wakwegura uhembwa miliyoni 5 bitewe ndavuga uri nk'umuntu ufite kariyeri ndende kuko abatoza uzatoza imyaka nk'ikiyoni ikipe rwari giye kugira ngo ikakwicira CV ngo uri guhemba mashamuzika ashaka kuva hariya akamukipe n'imizi hano mu Rwanda akajyana CV ye ugasanga ngo amajonjura ngo yikise ngo rimwe kuri 18 aha na aya na ubwo se urumva ko ageze mu kimwe cy'akangaye cy'acan none se ari kipe yakwangaje kuko wageze mu kimwe cy'akangaye cy'acan rwose n'usobanuka ko watsinzwe kimwe ku buso cyangwa bibiri ku buso oya wandika ibyo wageze icyo kintu cyita kuya amajonjura y'igikombe cy'isi inshuro ebyiri n'icy'Afurika cyangwa cy'inshuro zingahe cyahita bimushyirishamo ikibazo gihari twese tukiziranyeho kuvuga ko ari umutoza mashami yabarantite ntoya cyane ku mupira w'amaguru mu Rwanda ahubwo ni ukuvuga ngo umuzi nyirizina ese nduhe murongo football by'umwihariko wenda twavugagaho yabifite turaza kujya hehe, turateganya kujya mu gikombe cya Afurika umwaka utaha, ese tuzajya mu cy'isi 2026 biragoye biragoye nibyo tuhoze tubaga ubona nta n'ikimenyetso cy'uko hari biri gukorwa byenyine kuko byahindura ku buryo tuvuga ngo habaye ikintu gisa n'ivugurura nk'ubu twari twakomoje wenda ku ikipe nka Kenisi arimo avuga ati twe ntabwo tuza gukina imikino ibintu bidahindutse wenda utere forfe ese nawe yaba ari mashami, ni ukuvuga ngo ni ibintu bakwiye gutekerezaho nk'iyo directeur technique hashize imyaka n'imyaniko ntawe ndumva hari n'uwari wakoze birarangira ariko magingo aya ngaya nta uhari ushobora kuba yakora inyigo iyo wenda tugaruke ibuka icyo byose ntekereza no kwavuga ngo ni amafaranga ntabwo igihugu cyabura amafaranga yo guhemba directeur technique nk'iyo urebye ufata nk'urugero nka muri Irigwe Oscar Tabares yubatse umupira w'igihugu wa Irigwe nubwo anatinzeho anatinzemo ariko ibyo yakoze nibyo bitumye Irigwe igeze ahangaha Tabarez Oscar batwe turabura umuntu munini wahekuye umupira mu buryo buri tekniko cyane ukabona ko ukawubaka kuko abadage nk'ibyo bakoze aha ngaha kuva icyano munani babonye ko ba Mateus bashaje batangiye gutekereza batereka dushinga ikipe y'ubudage a prime ba Baraka afite imyaka 25 batuye kuri ikipe y'abakuru niyo bashaka kuba bayingayinga mu myaka 2002 bageze mu gikombe cy'isi finale 2006 Krisima nakinisha abantu ze bano ba Philippe Rama bakiri bato batazwa ari Lucas Podolski ntabwo akina Bayern Munich bakina muri za Cologne no kuvuga ko hari gutangira kubaka ariko kuri ubu mu Budage yewe urabona n'umutoza imyaka 29 kandi atoza ikipe nkuru ubwo rero biradusaba sinzi ubuzabe ku bundi ministeri niyo yakabikoze yakagubaye iya mbere ivuga itagiye kubaha amavuguru tugiye gufatanya na komite olympique dushaka ama scholarships ku ba sportif bajye kwiga bazi bamenuje mu mikino hafi ya yose dushake aba directeur technique bakomeye noneho tuvugura ibikorwa remezo tubishyire kuri standard nka stade amahoro ibaze kuba yarananiranye imyaka imaze idashobora kwakira kandi ubwo ni ibintu bike by'ingoroji bashatse bakosoraho cyangwa se ushobora no kuvugura ubushobozi bwo kubaka stade irahenda ukabubura complete none sereje ariko noneho wamara kububura wari kukabona uburyo stade ntiwaburinjira aba ingenieri baza bakayireba bakajya mu bitabo bya CAF bakareba ibintu bisabwa bakavugura muturu duke cyane duke ariko ikabya kuri standard akana yingiye kuvuga reka tugaruke no muri ariko abantu baraho ngaho banimo kwitikurira mu byanye n'amatora za federation nibijyanye n'iki
ntibashaka kureba ibinini direction technique ibikorwa remezo programme nzima reba wenda nka programme ejo none natashye bati umukinyi yabaye wa mbere nyamara yabaye disqualified sinibabwira gasi yabaye disqualified nabwo yabaye wa mbere sinzi ahantu babeshye menya ari kugihe nabonye abasinzi barabeshye president wa kuri shuti yange ne wari wanditse inkuru ndamubwira nti bakubeshye mbita mwereka amarezilita kuko barimo gukina Abu Dhabi mbita mwereka rezilita mwereka naho ari ndetse na impande handitse ko yaba disqualified ukuriye federation agahita kandi nuko atabibonye nuko urutonde barukora icyarimwe ariko yari mu bantu babiri bari bafite hit yabo y'abantu babiri bimfube ziri inyuma y'abandi bose bagiye koga kandi yagomba koga ni babiri nibo byananiye ibyo agomba koga ntiyabyo akose mu mikino olympique ntago byabaye koko kandi buri muntu agira inyogo ye inyogo ntago muzi cyaricyo ni style zo koga ngo inyogo oye ikintu dusetse iyo nuko iyo terme iraharawe muri no mini hari ikindi kintu inyogo ngo uriya mutipe gwinjye muri gura amazi gazi ko inyogo ye ngo buri muntu inyogo ye ntago nari bisi ari style mu kazi ya terme iyo terme mu kazi nyine ganisha kubijyanye n'ibiki no buri muntu nyine n'uburyo bwe nyine ngo bafite inyogo urumva rero aho none naringanishije ngo bati ese ahangane ushaka ko wabona president wa federation runaka mu mukino runaka afelicita umukinyi ati komerezaho kandi nyamara yabaye disqualified abizi neza ko ngo koko nago ejo bundi mwabibonye mu mukino olympic nyeka ko rero nyine agahoza wa mbere ni wa murongo mu mfube ni wa murongo bati ngo yabaye wa mbere ngo ariko ngo ni yabasha gukuriya we n'abantu babiri bogaga byashobeye nibo no mvuze ngo yabaye wa mbere ngo ariko ngo ntiyakomeze ni abantu babiri bashobewe we yari yaranje avamo ajabukamo abarundi babita kujabuka kuva mu mazi nyine ukazamuka hejuru nicyo kintu yakoze ariko ibyo byose bigaruka kuri ministeri isa nkaho kwemera ahantu twaturiye twabatereka tuhave tujye hari nabonye biriya programme bari kugendera igisohoka twicaranye na PSC hano turabiganira abimakanye kandi amaze kuva muri federasiyo y'amagare gutangiza inama yari ihari mwereka ko iyo shishuro kuko barayishishuye bafashe programu yari ya 2012-20 y'iyo myaka umunani bayitirira 2030 aba sportifu muzi gusoma mwize muzambabare murebe gahunda turi kugenderaho ya siporo ni gahunda y'inkoperano ni kuko wajya kudefanda igitabo cy'undi muri kaminuza isanzwe yari ihari barza kumena amazi cyakoze barayitubura bashakira ubwinshi mu mazi aho mu ya mbere bavuga ngo tuzaba mu bihugu 10 bya mbere mu kintu uyu no bakuvuga ngo tuzagerageza wenda kuba kwitwara neza bagerageza kubifungura kugira ngo tuzagire runa babaza ngo kuki mutakoze ibi ariko ni copy paste ni ya yindi y'ubushize yanze nayo yabonye zero uramutse wishyize ku muzo wayo nka zero n'ibice 5% ibagaruye ku bundi buryo byo bita paresse intellectuelle kuba ikintu kiri paresse murabyumva kikinebwe n'ubunebwe bwo mu bumenyi ubugwa bwa intellectuelle kuzana ikintu giteruwe ahandi ukacyita nk'aho ari igishyu ukakidefanda ahari no hisi mbonera rero ko kuba bateri ubwabyo habaye iyo paresse intellectuelle akaba guterura programme yari ihari yananiranye ikaba ariyo yabatijwe irindi zina nese mvuga ati ntizakunda muzaba mumbwira dore ngizo namwe mujye kuri website ya ministeri iriho mudownloading ni page 35 muzisome na uyishaka amenye imuhe kuri flash ndazifite hano ariko narumiwe nkiyisoma nise ngwa kawo ngiyo minisport rero sinzi tuzayishakira n'indi zina ariko tu iri ngiri nduva atari ryayo twigire mu mfuye n'intoranwa yes dushimira abafatanye ibikorwa bacu barimo hopline sports iduka rya mbere rikanikurikira ry'ubukombe kubikoresho bya siporo hano mu Rwanda hopline mumezemte ariko kazungu aracya muri hopline rya shami rya bakurigiri ni kazungu se za mumbwira uti bibeze umubwire ko nshaka suplesi za Nike Mercurio niba ziba ari wanyu ni arya kanisiyo ari ejo warurini kayonza inyawera aho ngaho niho abayibereye muri Airtel rwose ibana abafata neza ngaho rero hopline sports ibintu birenze ariko rikaba ari duka rya mbere ku ikosho bya siporo hano mu Rwanda niba bayibera soro maje sana ari mu Nyarugenge munsi yahoze traffic police hariya rwose ugana kuri ferize kwa Gasasira ni ruhande yahoze azwi nko kwa Nkosigo Defore bafite n'indi shami sonatibe mu nyubako hariya ikora muri ya kaminuza ku cyapa neza ku muhanda munini hari igaragaza impande babanditse hopline sports
ukeneye kurangura cyangwa kugura kuri detail ibikoresho byose bya sport kuva ku mipira kugera ku bikoresho bindi bitandukanye ibikoresho byo by'amagara ama moto ya sport ibikoresho bindi bijyanye byo gukora muri za gym ibyo byose imyenda yo kogana muri za piscine ibintu byose byose wakenera gana Hopline Sports niwe ushaka twa dukoresho twa martere twa guterura ibintu nk'ibyo Hopline uduhene mero zabo abantu bataza ku Ya ukeneye ibindi bisobanuro amagara kuri 0782 3557 45. Ubahwe cyane. Ubahwe cyane n'abambere. Batubashwe ubwo byaba bimeze bite. Okay, okay, turaje rero. Yes, twagiye rero n'ama Kuru ajyanye na championnat hari mikino myinshi yabaye turenyuramo twiruka tuze gusoreza ku mukino Karundura wa AS Kigali na Rayon Sport hari mu mukino nabonyejo ntatindaho cyane nabonye igicumbi matche ibusa ku busa nari maze imyaka nka 10 gutyo ntagira igicumbi habaye heza biteye ubwoba cyane asamuka nkabona gasuku kameze neza nica ahantu ngo barahira ngo niho brochette ngo za mbere ngo ndazihekenye birabakoraho yaragutembereje tansuhurije umutaramo hariya muri gicumba ariko uko mfite yo umutaramo birabakoraho ni wa muntu wajya no gusaba amazi byo ndibyo mu cyaro hari igihe ntasaba amazi yo kunywa ntayo yaguha oya none ikipe itatsinze n'ukuri ikipe itatsinze abayasaze ariko nge ntiyagira nabwo ndiwe birabakoraho ariko icyamubaje ni kimwe navuze ntese ko tubona ikibuga ukikoreye numupiruka wa umize barakiniki aravuga ati noneho aha igicumbi wo nibirabakoraho uretse gato usubona dafite uruhara rumeze bikibuga cy'umupira no ariko bya ibuga bitabamo ibyatsi ibyatsi bimibyara meze ku ruhande yaba we ni wayibona amwe akiri na mbese byatsi byarashize ariko rero bigasigara no komanda ariko nokwenda birabakoraho atarimo kukumva uziko ticara match iraba yahuye n'ikibazo yarafite akose ya modoka yari iri hara hafi Je ne sais pas si tu es un homme. Birabakora yahuye na kaga mana ya nyumvira arakubitika aho yajyaga hose yarafite umuntu umugendaho ariko akimbona ngo ngo ntakwicara hano muri VIP ngo hirya iyo agira kantu njya kwicara mu bibyuko ariko ati wowe ntabwo uje gufana gicumbi ati wowe gatima kawa wasanga kari kuri Musanze nese VIP cyaramo abafana ba gicumbi gusa birabakora hose n'ububyumva ariko nawe ratunguye abantu bo mu ntara rwose bahanije babategwa ibintu neza haba ku muryango ukuntu babinjiza bacekinga bafite za sanitizer ibintu byose ubwo naratunguye kabisa mu ntara niho hantu ikintu kitwa ibwiriza rya COVID situyo habaye venoma ntago ari nk'ibyo Kigali ubona abantu bose bigize abakonese ahubwo mise numva neza ko nyine mumaze igihe udaheruka igicumbi ntabwo nayo ruka ahantu bahereza amabwiriza naremeye narumiwe pe je navuze se ubwo uva hirye barakubwira ati ntabwo kubyigana ku muryango ugomba kuva hirye ubisoje ukaza winjira wewe naremeye kabisa ubwo ndahagera ndabaza se igicumbi bitemba nganira nabo Murambwira ati ndavuga ntese ubu ntizamanuka bati wapi tubi kuko uziko babonye amanota inota rimwe babonye ejo byatumye buzuza 9 bagati rero 9 nukomeza ducungira hafi imibare sizi match bazakurikizaho bagati haza Rayon Sports numvaga barimo bakubita imibare bavuga bati ahanga hava amaya nabi bakurikizaho Etincelles bakinira Rubavu Etincelles zabanyabika ni bari banabi gusa nabo barakina pe bafite ikipe igerageza gukina nabaje se gicumbi agira ikibazo cy'amikoro batirekareka ibyo ni kera tino twabonye na meya w'umusportif meya waho yahoze ari division manager igatsibo ndamuzi yitwa Emmanuel ni umusportif yanakinye ho handball muri division ya mbere urumva ko ni umusportif urumva ko rero gicumbi imeze neza bavuga ati rwose ubwo azadufasha ubwo ni ikipe ya gicumbi handball nganisha kwigarura ko n'undi niyo yahabaga ubwo tusibye nibyo banafite na societe yindi batera inkunga yitwa Pakam Pakam International Limited Pakama abantu batubana nkuko twavuga wasake wasake burya izana amazi mu miji ifite kontara z'imiji Pakamu ni ibyaro byose byo mu gihugu
nicyo gi niyo difference indi difference nuko bakamuyikora no mu bindi bihugu muri Zambia nayo yose iri impuza mahanga international eh ntago ikora mu gihugu kimwe irakomerera iyo societe kuvuga ati rero ntabwo aho ufite umufatanye ukorwa nk'uyu ngo ugire ikibazo uruva karere ati baravivuye dufite pakam ibintu nk'ibyo Je suis très heureux de vous parler. Ukureba mu izamu barakinaga bakagerayo ruko gasanga ruri hoshi na gasongo ntambi nagapira kabacitse uriya mutaramo ntari bi Steven akabara gacakiye ni wari mu izamu hari twa ntari bi iyo akabara gacakiye gusa barakinye Musanze ihusha ibitego byabazwe uwitwa Jarike tuza gushyira mu ikipe y'imfube yageze imbere y'izamu uwitwa Rike Kanze amuhereza imipira nk'ine yabazwe bigaragara ko ari ibitego bya Musanze byose akabihusha araza kuba ari rutayiza mu imfube yahushije ibitego byabazwe bine abantu bose bakajya bamusabira kuvamo none havuyemo abafana amusanze batavuga ati mureke tumuhe amashyi adacika intege bamukuyemo bavuga ati nta kutarutagize jajarike we ari kurumva umusanze yari ifite abakinyi bagatsinze ni Beno Seni wari ufite imvune udahari ndetse na Yirokani Ikechukwu nawe waravuye yaravunitse no mu Nigeria ariko kuri babanyamusanze bavuga ati twe nta kibazo iri rimwe ryahanga igicumbi dufite tenseri na marine hariya mu rugo byose zidusangayo ati byaba ari ibindi tudacyuye manota nibura ne kuri atandatu muri ze byiri ariko ibyo bintu nawe babwiye yuko ntarimo kubona igicumbi tsinda musanze iyo wabivuze musanze yaravuze ko atari kubona musanze tsinda igicumbi aho kunje navuze ko ziri bunganye nange twese ko twavuga twaganishaga ko tubona biganisha kuba banganye nge cyo nawe navuze cyacu usakara kamace karyoshye pe kihuse kuri buri ruhande nuko nabibonyemo muri rusange iyi bivuyeho iyihuye ntitwayibonye icyo twakuye nuko twumvise ko mutoza ngo abafana baramwirukankanye ruremesha yatsinze igitego cyo arangije akuramo abakinnyi barimo bakina abafana batangira kwijujuta cyo noneho ibirishyi narengejeho bavuga ati ntabwo twabyemera oya baramwirukankana nuko nyine inzego z'umutekano ziba zicanye ku maso Nene nababwiye ngo iki? Ubwo gusa kiyo sizi ko natazajyana we mu mpfube? Ntabwo rwose muko nabona gishaka gutsinda ki. Ariko nicyo kintu naweze mvuga. Kuki abantu bihuye cyane cyane muri mukura bari kureba hafi cyane? Kuki bumva ko ruremesha ariho baba limited ho? Cyane. Baraza kugwa mu mutego umwe na AS Kigali. Yari yaribeshye kuri Eric ayitesheje amanota mu mikino 7 atsinze mu umwe iheruka. Rimwe na rimwe. Ubu ngo ubutekereza ntibigeze AS Kigali. Amakipe akunda kuzengurukaho ari yakongera kahagaruka. N'amakipe ntabwo ari mukura yaba yonyine kuko muri sichese twavuga ngo Rayon Sports ngo irifuza kuba bagarura Robertinho. Kandi harameze neza ariko ugasanga ntago bifite ishingiro. Ariko tukibaza Robertinho urakamugara kuko yaguhaye champion. Yes, ashaka kuba yagaruka. Ariko se ruremesha n'iki yakoreye? Ndavuga nti wavuga uti nyamara ruremesha kuko ubwo aherukana no wakoze ibi icyo ashaka kuvuga kaba bavuga uti reka garuka ese uwo nguwo tuvuye kwenda ruremesha arakora kuri mukura ushaka kuyiwaje indi shwa yindi yundi muntu ushaka kuba yaza nkuko ndi aba yaya kandi urabona ko amanota 10 mukura iriho ntabwo ari menshi erega amakipe niba gicumbi ifite 9 hari izifite 8 hari izifite hari na 7 izo zose muamuri kumwe kuko abari match muamuri kumwe ni match imwe yonyine ariko Fabrice wenda nkuko abivuga ntago kugarura umuntu ari ikibazo ahubwo kuba umugaru yarinde kuko twabonye yaba za Chelsea izo za Real Madrid zigira gutya zikagarura abatoza bazitoje ariko ugasanga ni wa mutoza n'ubundi wahavuye ni muri nyo havuye amaze kubayesha champion ebyiri baherukaga muri myaka 50 ishize Ancelotti havuye amaze kubayesha champion z'ligue baherukaga 2-2 ugasanga havuye kuko atari umuswa ahubwo hari ibyo batumvikanyeho cyangwa situation yarizita ako yanze binagendanye wenda na squad afite ubwo ngubwo umuntu nk'uwo rero kumugarura ntacyo bitwaye ariko nanone uko ibaza wamugana kwa mukura ugaruye uzanye ruremesha ushaka iki wenda nimba ushaka kuguma mu cyiciro cya mbere gusa ariyo ntego ruremesha ni sawa ariko nimba ushaka wabwirwa n'iki ko azahaguma kuri levongi ya mukura n'abakinnyi ifite ruremesha yapfundikanya akabigukorera ariko nta kirenze cyo yagukorera yaza ko yabikora gorira ntibari simwirukana bakizamuka
Bararege batuye umuntu ni impfube yazadukora. Ariko bajya gushakishiriza muri Gorilla nubwo byagoranye yayigumishije mu gice cy'ambere. Uretse uretse Gorilla uretse ruremesha ko kumurekanya. Aho rero niho ninde udwatoza Gorilla bika. Uyu munsi mukura nti ntabwo ari ikipe yakagombye kuba ikinira ngo igume mu gice cy'ambere. Yagombye gukora ikipe ivuga ati nibura tube turi hafi dusabota ku gikombe. Wenda kugitwara biragoye hazamo ibindi bintu ariko tube turi aha abantu batubonaho. Ntabwo ari ikipe yo kurisha. Aha ndaza kubibona mu ishusho imwe. Turaza kureba ese ntibyaba bigendana n'ubushobozi bwa ekipe. Kuko ushobora gusanga nubwo tuvuga ngo Ruremesha agende nibyo ntago ari ku rwego rwa mukura nko tu ese uwo bari buzane bafite ubwo bushobozi bwo kumuhemba byakagombye nanone bavuga none se ngo byakagombye ngo uragura Abubakar miliyoni 15.20 utashobora guhemba umutoza erega nanone ugura bakinyi erega reje azagihemba igihumbi cy'amadolari abakinyi baje bane ko akabanza kugushaka umutoza ibyo ndabyumva nyine ibyo ndabyumva ariko se abo bakinyi ayo mafaranga yo babemerera akenshi imyaka shampiyona ijya kurangira twumva abenshi bari mu manza oya barayabahaye bose njye ikintu kimwe dushaka kuza kurega asanga wenda kavuga uti wenda nkamukura avuga uti ese njye ntago ndi kuri kalibre yo kurenza miliyoni y'umushahara ku mutoza wenda sibyo ese urareba mu batoza bahari ninde mutoza wakemera ayo mafaranga reka turebe mu batoza bahari kubeshyira mukuru ifite amafaranga ntayifite irayafite ntayo niwe wayiguriye wayiguriye Raki wayiguriye Opokumesa wayiguriye Jiburine wayiguriye Sebwa warakuna ngo bari munyi ntago bari munyi abenshi ntago bari munyi miliyoni 100 ubwo uwitwa Raki Emmanuel mwaramwishye ntago muri munkiko nta nkiko nagenda tuvuga ibirango biri muri federasiyo bya mukura byose mubwire mukura ntiyamaze amezi umunani idahemba yari ifite amafaranga ibyo ni bya kizamara wivuga ngo ni bya kera ntabwo regisse ntitugafata amakipe ngo tuyahereze tubwire urahakana ikintu nyine tubwire mukura bije iyo mwaka batuye mu nteko rusange ejo bundi warayibonye wabonye icyitwa dollar jean wabonye icyo bita figures imibare ubushize barafite miliyoni 80 bari bakubiswe hakiri kare byaje 80 n'ibyo nibyo nyanza hariya muri za kipe zanyu sibyo ra nyeka ko uno mwaka akarere kabagenye 120 mbere sezo ishize No, akazaho n'amafaranga y'abaterankunga. Cyane hehe se buza Hyundai zaki ntago ziterekamo amafaranga. Ako Hyundai ishobora kubita natanga miliyoni ku kwezi. Ni yuza ni itanga amafaranga. Ubwira ikipe irusha bije mukura ukuye mu polisi na Ayi Sigali koresha ngahe? Ayi Sigali koresha ngahe? Nyine zireke ndakuvugane kwemizo namusanze ntabwo namusanze irusha namukuru urumva urujya kureba mukura turege ntitujya muri bije turasanga mukura iri muri range zimwe na za marine tenseri usiko kuzana ruremesha reka mbabwize ukuri uko kiyuvuye bariye avance igatwara uyu mutara ntekereza ko atanahembwa akabije ubundi hari niho bakoreye misite bagomba guhita bamugarura sheruye urushaho se ko ari kwemera gusubirayo nawe arareba akavuga ati ntago najya kwambara ubucocero aho nambariye inkindi mukuru imeze neza nta neza mbonye ikibazo ni umutozo nyine imeze neza pa raporo y'izo bahanganye zo turabyemera ntabwo ruremesha ari ku rwego rwa mukuru ariko nayo yicara irebe niba ifite amafaranga izane umutoza bari bamuhitanye sinzi ko azongera kwibeshya gusimbuza abakinnyi bari gukina neza ngo badatsinda adversaire kandi izo mistake kuri gasogi yarazikoze yakuyemo abantu baravuga bati uyu muntu noneho bimeze bite abafana bo mu ntara ko numva ari hatari nta mikino ariko uzi ibaze kugira ngo bano batoza ariko sinzi nicyo mba ntekera bano baruremesha baragiye bambara n'undi mwenda w'uko bashobora kuba yanarekura match niyo yaba atabikoze ukaba wabimukekeraho yaba na erera akoze bituma abantu batabona ko yibeshye bya kimuntu bakavuga tatisiro nimesha sete ntabwo nacyagiye yatanze mace se ku mace igihe iki mu myaka ini ko yarahanyuze nta mateka meza hafite y'ibigwi bituma
abantu bakomeza kumubara muri wa mwenda niyo yagira icyo akora uyu munsi rero mukura bagomba niyo bakomera kazana n'umuntu mushya ariko kuzana umuntu wapfubiye aho ngaho kera rwose nicyo kintu kwiteza abafana ubwo ni match yarangiye Kiyovu yiboneye amanota nabonye barazamutse baririmba babibi banyiryaho bambwira bati bimeze bite wabonye captain tikutavuga mane kimenye yive wamubonye mu modoka za ririmba iri ni ya bus ya Kiyovu yageze ihugira garuka neza cyane wow wow yageze yo izamukamugisha kawa yageze mutse warakugashije irahatonda neza shamu yakoze amasanga ntago ibyo byamasa ntago ariko Kiyovu ngo yose ubu ni na ekipi yawe urutore rwa shampiyona oya yubahwe pe pour combien de temps wa mugani numva iyi Kiyovu Brits umunyarwanda avuze ngo ntacyo mvuze dukomeze tunagerwa nuko Kiyovu yoboye magingo ya Ikiyovu yazanye umusaza abaturage bwo kuba ati uyu musaza w'iminkanyari arakina witwa Muzamiru abantu ngo bari bumiwe bagezeho bamukuramo ariko ntabwo abonye ni foto se Muzamiru urane wa myaka 25 n'umubonye se afite 50 kambeka oya arakuze bihagije bana yanjye bavuga rure oya ndibyo umuntu yabonye ifoto ye yaravuga tese uyu narure ni ndurutunze ndavuga nti rure yarakomeye ti urana yatadigadiga cyane bakizaho itamo kuri bavuga tete tudakomeza gutuma abafana bihuye baduseka ngiyo rero mukuri bitsinzwe biri kuri kimwe match ibabaje cyane abafana birabababaza izindi zagize bira mu ntara mu kugira ngo tugaruke kuzo twarebye hano Kigali zindi zabaye mu ntara nizihera ubwo ni Marine na APR 2-1 ntabwo twayikurikiye cyane usibye ibitego twagiye tubona harimo igitego cya Mugunga kinonosoye cyatumye tumushyira mu ntoranwa mu kanya mu kuri 9 namba 9 batsinda Marine ngo yaratangiye gutera Kageri 1 ibi biki Marine yari ibyo gukora amahano ariko nibyo byari byitezwe hari umuntu wari wateretseho ngo miliyoni twari twicaranye kuri match ya Rayo bita duhamagara tubwira ati muze mbahe irikeri munwe uwo bita Rujugiro yagiye kureba match ya Rayo na AS Kigali se Rujugiro kuki atagira ubu ndamubaza twari twicaranye ndamubaza ko utagiye kureba match ya Igisenyi ati reka ati match ya Marine na APR sinjya nyireba nuko ushaka guteranya Rujugiro wibeshyera umuntu yarambwiye ngo n'urucabana twari twicaranye se guhakana ibiki yari yaje kureba match ya Rayon na AS Kigali yambaye ikote bari bambwiye ati ko wambaye ubururu n'umwe ati naje gufana AS Kigali twari twicaranye yarambwiye ati sinjya nyireba n'urucabana byari byitezwe ya Pere yarawucyuye ahubwo ikipe yatunguye muranye muri nojurune ni Bugesera ngira ngo mwayigarutseho Bugesera inanirwa gutsinda itore dorese y'abakinnyi bake babonye umutuku witwa Fisto yakandagiye umukinnyi Bugesera subu abuduwe ntarimo nawe kubyina vamo ndabona rwose abutumba rushimana mu rugo kunganya na yetwa kirozi zose afite amanota 9 ye aranganya na Gicumbi akanganya na Marine akarusha rimwe Rutsiro akarusha biri Gorilla akarusha biri Etoile de l'Est mese ubwo urumva ari hehe niba usibye ya nyuma izindi zose nta yarusha arenza abiri kiriwa nzenze ubu nari kubeshya abanyamujyi barusha ahanga rwose kuko match imwe ita wisanga ahandi hantu kiriwa nzenze ufite Kiyovu ubusara kandiraho ubu ni taha si yose bazakina hari bazakina na Kiyovu eh ibugesera niko ntekereza le 23 oya Kiyovu izakina na azakina na Espoir inde kiriwa nzenze mu bugesera bazakinira he kwa Espoir ato arahiye kuraho irusizi ntabwo yavayo irusizi ntabwo yavayo ntabwo yavayo rwose finito tuzahora tumwibuka none nuko haragiye nawe haraza kwirukanwa bukere garabatoza bicaye ku mashyiga ako arya uyu muvandimwe ne wa predictinza bazirukanwa mbere none bose bamaze gushiramo hamaze kuvamo babiri nibo asigaye batatu mwese ni gute kintu ntuzo tarwamuvuze uriya wirubavu ariko njye arabona ntabwo tubabonaga ko sosi azarambira ubavu koko
Ako njye aro nabonye wa predictinze batano bose bamaze kwirukanwa rike ne warwanyu. Kweli yavuze Sostene, yavuze Masudi, yavuze uriye wa Gorilla avuga na Eric Nshimiyimana ndirindi yavuze ra. Ako ndumva arabo ngabo yari yaho. Masudi nabibonaga ko azagenda mbere y'abandi huko sinzi ikintu sosi yamutanze kugenda. Ibyo ndibyiboye rimene ku rwondo rugisukura. Cyagihe se nayo navuze ngo kuwa mbere haragenda batatu. We bahise bamwirukana. Bahise bamwirukana we sosi bamwirukanye kuwa mbere hatageze. Sosi yarakubititse. Ubwo na Rutsiro na Espoir yari match iryoshye ya 2-2. Ntabwo twayibonye nta n'amashusho yayo yavuyeyo ariko twari twarebye tukavuga tuti Espoir twari twabivuze tuti ntabwo turi kubona Espoir yatsindira irubavu Rutsiro rwose. Ahubwo jiste yatangiye kuzamuka buhoro bose mutari kwibona. Bisengimana urumva ko kuva yigere kuri amanota agiye azaza buhoro buhoro azakurikizaho Kiyovu kuwa kane. Ntawe uzi bizabera hano Kigali. Hano Kigali rwose hasigaye match sebyiri. Gasogi twabonye na Gorilla ndetse niya Rayon Sports nayo Kigali niya Police na Etincelles. Teka tuzizi nazo tuzireba rero dushimira amavuta ya Moap, Moap Jelly, Moap Lotion, amavuta amwe asuki kandi y'igikotoro akoze muri karoti cyangwa igikakarubamba andi mu ndimu atuma umubiri umera bien bien. Aya mavuta rero nabuze nganira na Janti, urumuzi Janti se? Nanjye twaraganiriye. Nditwa Uwitonze Siridio. Janti ni rihimbana. Neka uko nari nsuko aririje? Oya, akaba rero ari umweyo burya. Janti narinzwe yarambwiye ati amavuta aviburayi ati kandi cyo nyine dufite n'umuti w'amenyo tukagira n'isabune ya gel yo koga imwisukika ati abadamu n'abakobwa nibo bazikunda cyane koga ari ati nta mukobwa buri gipfa koga ibintu byo kuvuguta zira savor kid barazikunda umubiri unyerera cyane. Yes yo ni Moap rero twibutse abantu ba Muhanga Ruhango na Nyanza ko kabisa Moap ubu ngubu yahageze rwose ubu nise ni mamanutse nibagiye kugerayo no munyengero zaho hantu rwose Muhanga Ruhango Nyanza Moap mu kanya rwose muramu mabona imodoka zabo zibazanira product zose zo tuba tuvuga baraba bazifite ngibyo nguko abashaka kwirangura mujye muri Tedemir muri New Hope House yitwa muri Konka uramuhandura uko yamuryango ureba hepfo ejo ubwo rero ni Huye Gisagara Nyamagabe ku munsi wejo ku munsi wo kwa gatatu Gasarenda Nyamasheke na Rusizi ku isoko ry'u Gasarenda negeze kuhajya habaga ibidiya biryoshye byari biryoshye ibidiya bikoze muri pate jaune ivanze none se wabaga wariremye waturutse hariya ukajya hariya ivanze n'imyumbati n'agafarini niyo bita Lovire ariko biri mu mamesa Lovire seche active urayizi sakaromise se service ubundi ko bayita ni wa mutsemburo bapondesha bikabyimba yego wagira gutyo bakaguha ifurusheti ukajomba icyo ushaka ukareba ikinino ukakizomba byari biryoshye twarabiryoshye none se wabaga wagiye muri iryo soko. Warubizi ko amwe na station ya injeni yo unkweshejeje guhera ku 5000 watsindira ibihembo buri munsi munsi ariko akaza bigembo nyamukuru cy'imodoka nk'amakarito yo guhahiraho za kashi televiziyo moto za smartphone n'ibindi byose buri munsi hari abantu bitsindira b'abanyamahirwe. Voici turaje tujye mu ki hari muzi impfube n'intoranywa iy'imikino itatu yari isigaye nze twikoze muri Safari Center twumve uko byifashe. Seka kibone ariko noneho si byishimo ndabona na bwa bushye mu ntantu bwashize siko Pampers zaso ya bose. Yes ubwo hari match ya Police na Etincelles yabaye ku munsi w'ejo kubitwe rwose nagendera ku bintu byinshi match ebyiri zeruka zishobora kuba zaritwaye ingufu nyinshi ariko nkanagendera ko n'abakinnyi benshi bari suspend kuba babonye amakarita menshi niyo kipe yari ifite abakinnyi benshi batari bugaragare mu kibuga kuri no jurundi yari ifite abakinnyi batatu hanze harimo babiri ngenderwaho. Urumva Etincelles yamaze kuresista ku maekipe abiri akomeye APR na Rayon rero impamya ko Police nayo itagomba kugira indi kosa ikora yagomba gutsinda umukino uko byari kugenda kose. Harimo ibitego igitego cya Muhajiri na Dani Usengimana ariko hari igitego cya mbere shoti ryo muri metero cyane ntirushwa yeme
Ngo yagikuramo. Muzamura ubukirwa kiboxer. Ura ntabwo apfa kukuramo umupira unyuza hano henshi wakure. Nubuzi ingufu umaze kugira mu nzira. Trajectoire yayo igende ihinduka bitewe n'amaforce de pesanteur. Mwe kunako muzi physique by the way. Oya pe, nayo nzi nje. Ubwo rero bisaba ngo ukubite nta kindi kintu wagukorera. Uyobye. Ko onye passe mu nitwa Dominique ikibazo cy'abakinyi ni nacyo mpfa nabo n'abantu badahozaho ariko Dominique so kudahozaho Dominique umwanya mutahabwa ukoresha neza pe yubahwe rero yubahwe cyane n'urusho ja imese uramwemera eh cyane mwana w'imuhanga sha ubwo rero nguko Yo ni match ya abushi n'etensebose yarushijwe cyane ni police yiteguye neza murera bazacakirana kuwa gatatu kabisa bafite 16 abandi 15 bivuga ngo Kiyovu ya mbere irazirusha irusha imwe 4 indi kayirusha 5 ni hatari ni hatari nabonye n'umutoza Roma police iba ubu ni ya 4 ariko ya kabiri ya 4 inganya na APR ya kabiri inganya na AS Kigali ya gatatu amanota bazirayanganye 16 nabonye ntuzavuga umutoza Roma Miko kuri no mukino agomba ku nta gihindutse umunyezamu Olivier azaba yagarutse ariko nanone Roma mi ntakomeze kuyobya bareyo bano ni babatoza nabuze mvuga n'ibyo barurimisha kuburyo usha kwibeshya nanone ukayimuragiza nibyo nibyumwana umwana ushaka kumukorera ijerikani yuzuye amazi umwana w'imyaka nk'irindwi akateri ntambwe byirukagira ngo arayigezayo akaza kugwa imbere kanya kaza kuyikubita hasi oya nawe ngaha niyo mpamvu agomba kugira vuba vuba akayimutura bakamuha bakayishakira umuntu uri ku rwego rwa yobo nibyo twaze tuvuga ntuza we nawe arabize ko ataba umutoza mukuru wa Rayon Sports ikaba ibyo nubi bakoze abayobozi bari iryamye icyo bagomba gukora naye no gushaka uburyo ko we cyagiye kuri office ya Rayon icyo aba Kristo amawayeresa ameze neza ibinywagi n'inzoga ziba zihari oyas hari frigo hari inyuma ukuntu rwose abarimo ikinywagi nta kintu kiba kida ntabwo rubizi ndashaka ukuntu njyayo nganyumvira ujyanwe n'ikinywagi nibyo twavugaga Rayon Sports igomba gushaka uburyo yazana umuntu yazana umutoza mukuru kuko we na Roma Mino yarabizi icyo arwana byibuza ni ugushyira ekipe muri kondisiyo nziza kugira ngo n'umutoza mukuru naza abe yaramugirira icyizere ya match akantu kandi ryoheye kurusha ibintu byose n'ahantu Fusef yasimbutse akabura matatu amaze gutsinda igitego yewe umuntu akantu ubona ari ubwambere ukabonye ubwambere mbonye umuntu usimbukira undi kuriya naribazaga se yari baro naravuze nti se ibi ni ibiki koko umuntu afite inyogo yerega bize bashobora kuba ari nk'umu ari akose buriya ameze nk'aba banyeshuri ku ishuri abanyeshuri babo basa nk'aba aribo ba morale baza gudukora ibyo tudasa undi Yusef yaza kuba avuga ururimi bano bahungu ba Rayon Sports bose yari kuba umuntu bazakumbura ubwo si ngombwa kubera ko ururimi rwa futu ni rumwe ibyo akora biba bihagije nka kariya kantu abakoze ubwabyo kabakerekanye ko muraroma abanezererewe uretse match yarangiye abakinnyi bose akayagenda abahobera abinagaho twa tubikomoje no kuri match ya police twavugaga ko bizaba bitoroshye muri iki cumweru bazacakirana na Rayon Sports ndeyo na police ubwo tujye nyirizina hari match mwagarutseho by the way tudatindeho ya gasogi na Etoile de l'Est niyo ko gakoryo kaje na gorira ariko mbere twari twavuze narabwiraga nti ngewe umubano wa Kakoza Nkuriza Charles na Haji Yusufu si wa wundi ni nk'intobo ni ntamfe niwe muntu kamubwiza ya kwitangira muri kondisi zose zose akazagira uko azabisobanura na nubu ngubu ndakibuka ibyo byo nibyo twavuze mu bazaba tese sidike ngo nomo waje se wa betinze ariko ntekereza ko Kenis ntabwo ari yo context ntabwo yabikora sidike Kenis kuno muzi ntabwo ari umuntu wa betinze ahubwo ikintu nk'ikira ni risk iteka yagikora akareba uko aza kucyita cyo kuba yarekera Haji kuko Haji ari kuzamura ubundi se kugira ngo niyabushatse uko acyita reje twari twabigarutse kwa gatanu ngiye nararebye mbona abakinnyi banjye bose mpembye imyaka ine bicaye bagomba gufata umwanzuro bagakina nabo nkabareba niba ngo hembye imyaka ine
kuyindi match baratikiri cyo nabyo yimubajije ati surarebye ubone iyi match ya gorilla ni ugomba kureba abo bantu uhemba badakina ubushobozi ngira ngo aburebira ku kintu kinini gihanitse Haji ntago yagombaga gukora ikosi ryo ryose yagombaga gukora ibishoboka byose akabonera amanota 3 kuko nta handi hantu yarayizeye handi hana hazapfa kuyabona urumva icya kabiri ni Haji wari giye gukina ni shuti ya kadasohoka Kenis turavuga tuti nanga njango twabivuga turavuga ati hana ashaka kuza kuba guharirana none nawe ahantu nyine ushaka gukora ikintu okay ni ushaka ushaka gukora ikintu ariko ukabura ukaza no kubura uburyo byita ugiye gukina n'ikipe bivugwa yuko uri inshuti byari byavuzwe mbere urangije uzana ntarwo nyita ikipe burani nka ikipe ya gatatu kuko abakinnyi 11 bose nabasimbura wahera muhaye nyine haje ubwo azina ubwo niwe kubwira ngo nkumenye hano nawe butahuzi kwarize sinzira zabona ndi atatu wenda sinzazaya biragoye biragoye ubese naraturaza muhaho tuwe tumbari haji anga ashobora kumuha bitewe na tuwe tumbari icumi none naba hagaze ku mwanya wa nyuma azongera yamwe oya bityo gose nawe izaterwa hahagaze rika nawe umenye ko amaze match hafi ya shamba gatsinda no kuvuga ngo tuzareba ahantu bose bazabahagaze kandi giye rukagutsindira mari ni hari kera kuko hagatabo bakina se kuvara kwa etoile barakurikiza ihe gasoje barakurikiza aho ayisigari Kenis ariko yavuze ko ngo gasogi mu mateka yitaratsindwa kabiri yikurikiranya iramutera cyo muri saramwica yavuze ati kipe yirukanye umutozo ubugomba kuyitsinda byinshi Jimmy Mulisa arahitana umuntu ago byoroshye uzi ko kipe yirukanye umutozo ari n'igihe utayitsinda niyo yabasigaranye ayisigari ntabwo bazakora izabica ifite umujinya umurandura nzuzi ubwo no gutegereza gusa haji azaje gukura haji arakurikizaho mukura none bazaje gukura ubwatsi haji azakurikiza mukura nka bitanu hanaza ijana ngo yakure mu kino nuko nabwo igitego kimwe cyabonetse gusa nkurikije ukuntu kiperi oya ariko ibindi bari batandaraje cyane byarabuze mu gice cy'ambere cyose utarebye match cyose cy'ambere bageze imbere za mico nk'igihumbi cyaka biro rwose munchinje ku betting ndimo ntera amapoto oya betting ntabwo twari sinzi niho hari wayi mucire ko giye ntabwo nashinje ke ni betting ati nyamarira haji ndamuzi nige namuzamuye mu kicuro oya nyamuhari aho icyo nahagaraho kuri Kenis bo buri muntu Kenis ndamuzi tuhura kenshi turakoranye betting ntiyayikora ariko kurekera umuntu we yabikora yabikoze nanye ibyo byo nari yarabimpakaniye twaraganiriye rega umwanya munini arabimpakana ariko ndavuga nti kandi kuko nako umuti wanjye ndi kubifata yahaye haji uko ndabibonye mu busozi bwanjye ngibyo rero ubwo nakurikiza yesi Kigali nayo turiye ko azayabona siyo azakurikizaho akurikizaho polisi ayo nayo Kenis ashobora kuzayabona mu bicu akurikizaho gicumbi gicumbi naho nyo hariya nubwo Musanze yarushije ariko ni gicumbi nayo igendera mu kirere ntugira ngo azapfa kuyiva imbere ashobora gaso gikurikizeho Musanze aya natatu ya Musanze n'uruca abana hariya Majaruguru arisize arangira ryari wakurikize Tenseri Tenseri ntacyo nyijeje niyo kipena ipfubye cyane ifite n'abakinnyi ariko ihise n'abakinnyi rero bamwe banashizemo abandi badafite umumaro hano Kigali gasogi zayayikubita pe bazasoreze kuri Rayon Sports Fazari gasogi rero ishobora kuzatsinda match imwe muri ari muri izi zisigaye njye niko mbivuze reka ahubwo turebe
yoyindi twa tuvuze gorira mukura n'urucabana mururemesha none sibyo babafana nange ubwange namwikubitira abafana ntabwo bazabahari naho gawe wamwikubitira ndio se kandi gorira ikurikizeho rutsiro irutsiro aho izarya byinshi gorira yakire bugesera hani kigali ukumva gorira ikine nande we nyuma bugesera bazakina nande mu bugesera gorira zakina nande ko ntayibuka gorira gorira na itore d'Orest bakoraho se itore d'Orest iraguruka itinye ikipe rya ruje inshuro nyizinga ntitsindwa kuri gasogi yari yebyiri ntiyatsindwa gorira gorira isorezi rusizi ariko ziko twese ubwo uyo gorira mvuze murumva harandi yani zakura amanota 3 ahashoboka honyine uziko etoile de l'est ku munsi wa cyende maze kubona amakarita nayo mutuku ikipe maze bari yeshofa cyane kubona amakarita menshi y'umutuku bari yeshofa barakabya ariko urumva ko gorira kuri etoile de l'est nk'amakipe ari mu gatebo kamwe ntago yizeza ngira kuri amanota bwayo nguko twikomereze tujye kuri match nyirizina rero ya Karundura yahuje Rayon Sports n'ikipe ya AS Kigali twari twavuze tuti ni ikipe itagira umutoza nayo nagerageje hari jambo nakoresheje mu byibuke nayise impeye mara byibuke iryo jambo cyane naravuga nti ni nko kwabona nk'ingabo zitagira umutware izo rero kuzituma urugamba niyo zaba zifite iki biragoye niba bazihaye misiri zimwe za intercontinental zambukiranye imigabane zishobora kudatsinda buryo umutware ni ikintu kiba kikubye zimwe kenisi ngo yazanye bikarangira zibaye oya turavuga ingabo nyirizi nansuwa niyo mpamvu iryo jambo nagiye kurikoresha atari uko nabibonaga ayise kigali nta mutozi yagiraga nabi iri jambo ryaje kenshi ko nta mutozi igira ni ari na mpamvu n'ikipe yose bajyaga gukina yabaga iri tayari kuba yabatesha niyo mpamvu nizo batsinze nka gorira baherukaga gutsinda basa nk'aho bayigwiriye warabibonye ko gorira yageze ku munota wa nyuma nayo yabatsinda nubwo gorira turi kuvuga ngo nta kipe yari ihari ariko ibaze ko bari barushije kazi yarabahushije ubwo rero bizimatch iza kuba twavuga tuti ni Rayon nayo biragenda bite Serumami yarahikura n'abahungu be onana dahari ariko match ya kino minota 2 birarangiye iminota 2 yabaye itandukaniro hari abantu nka bayiranzi bakoze izina yaramaze iminsi twa nariko yagaragaje ko matirite ye yarafashije cyane kuri mukino yarabi yabivuzeho match irangiye yavuze ati nge narebye iranzi Makenzi wabonye uburyo ya defense yanze kuzamuka cyane kuko abonaga ko hira kipe ifite abantu banini banini ni tayima guce mu jisho Makenzi Suzi Eric ashobora kuba yari yabaza abati Makenzi ukuntu azamuka niho ndi bwicira umuntu kuko wabonaga AS Kigali yabaraware yabanashabarara bose batakiraga kwa Makenzi kandi cyarimwe uzi ko ari byo nawe yanga kuzamuka yawe ati ninaza ninzamuka birabirangiye ariko na kindi kindi kintu umuntu yavuga nuko mu minsi yashize Rayon Sports yagaragaje ufite defense ihobahoba ku mukino nkuru yari nabonye ko Roma mera koresha abantu bashaka ko bafite vocation defensive cyane gufata nka Iranzi kumushyiramo hagati mu kibuga ashaka ko yadefenda kurenza ko yajya imbere ugafata kandi Iranzi ni umukinnyi wo hagati mu kibuga cyase ku ruhande rw'ibumoso imbere hose arakina yese ariko no kuvuga ngo we ubutumwa bwe bwa mbere bwibanze no kudefenda aza no gushyira mu muvandimwe nabonye nawe witwaye neza ku ruhande rw'aho yarari nuko ngo abashyira afite imbaraga cyane nawe akomereje aho yara aho uko yakinnye muri kuri iriya match byaba byiza mu muvandimwe barantengushye igihe kirekire na Manase n'abatumwa gusa ikintu nubundi waruvuze kuri defense ya Rayon Sports ubona ko ni defense ire expose kubera ko mediane yayo irara niba nitonda niba reba nabi bagakira n'ikipe nka police ifite amapase ya yindi abaze apimye byaba ikibazo kuko nge nk'abantu twari twicaranye twararebye dusanga Rayon Sports niyo kipe idafite nomero 6 wavuga ngo ndamwizeye arakina match 5-6 ahozaho urumva kandi rero ibyo ngibyo muri uyu mupira wacu wo mu Rwanda udafite umuntu gukinira imbere y'abadefenseri ubabera irido ariko sanogo wanje waramubonye stressa defense ku muntu yarabara ibitego bibiri byose cyangwa nka Joseph ngazi gucera ibitego bibiri byose ni sano nawe yabakeneye reje ibitego bibiri byose ni sano nyuma abantu bagiye batuka Masudi afashe icyemezo cyo kumusinyisha ariko ndibuka tumureba kuri match y'i Musanze oya Maripango ni bamutukiye ni bari Maripango cyangwa ni Steven Romanga ubundi nawe yanagiyemo rega abura n'abazina arabizi nawe ntago yemera gasanogo
urumva nanjye ni dekarare ntago namwemeraga ariko kuri match ya Musanze tumubona bwa mbere niko twese tuvuga twese tumuvivu wewe wenawe kuri match ya Pierre batsinzwe kabisa waje ubivuga mu gitondo waravuze ati akaba yamubanje none se sugira ko kina gaterama sugira bura uribwira ko yakiriye amace yose yari kuburamo igitugu ntabwo yari kukibura ntabwo yari kukibura ariko yateye shot umwana nari pangurura ariko nawe yaramubwiye ati sugira ariko irakorenere ngo nawe yavuyemo igitego none se si we kuri nuza ubundi niwe igitego cyaturutse usugira nibyo rero mace ibirangiye gutyo umutoza bagiye aricyo sigira herahera umugani urumva ntuza Roma meravuze ati impamvu nakinishije iranzi hagati ati iranzi ni umuntu uderanje utesha umutwe kimwe na save Roma mina we misimburize na Ney Pins wabonye ko yaragiye gutanga ikipe byari birangiye cyari birangiye twese yisubiraho ariko se Eric we yasimbuza gato Eric we nta mutoza waruhari twa twabivuze none Eric namucije mijisho we yafashe Saba ari we muntu ngo yari icishijemo nanjye siko gukura Musaba none ngewe nabonye oya nababeshaho nayo ni nayo yazanye sinarebye mvuga ati mani shimwe sinigeze gukura Musaba sinigeze ndeba bita crema yari yahirimye yagize ngo areta ajya muri retirement aricyo bita retirement ariko mbega Eric we usa ari kipiza muyoberaho arajya muri mukora ariko nyuma ubwo bwatagiye kwirukanka n'umutoza nicyo kintu cyonyine cyatuma mukura yewe ngiye kubivuga ko Eric nta kipe nimwe makipe bitewe na rezilita akunze kugira ushobora no kugerageza kuba wiyibagijeho gato bikabyananiye urabigerageza kuba ati oya ati shari senari nyivuye aha rwose wajya kureba mace yayo turabica turabamara ugahita wikugaruka ukagenda ubivuga mbere namukura niko byagendekeye ariko Eric agiye mumenya na akabona kugira ngo wemere ibya Eric tubigure ko nta ikipe azabona sinindi iyi ekipe yamwibeshya ino nawe ntazishaka ku rwego rw'uko yazemera Masudi Masudi azengurutse zingahe mu Rwanda Bugesera AS Kigali Rayon Sports hano mu Rwanda mani ntago ubona ekipe kuko upfa kufite pare upfa kufite pare ekipe nibi nagutangaze champion birangiye Rayon Sports yemeje Eric nk'umutoza mukuru abazimu bashye birangiye ityo tujye kuri iyo juru rero irangizwa abazimu bashye urumva tugeze ku ntoranywa ziyi zijurune n'impube buri championnat kimwe tugenda aribyo tubona tukavuga tuti aba bantu hari abagerageje kwitwara neza gutya na gutya na gutya na gutya tukanabashima burya mukinyi bamutanze ibishoboka byose nawe akagerageza n'ibyishimo babagura akabitanga nawe akabibagezaho abe yubaha rwose kandi ukabibaha abagiye babikora rwose ku buryo bwashimwa ububahwe cyane nizamu twabonye Adolphe Wareyo yarakoze pe nubwo hari umunyeza wita muhawe nayo guard w'ikipe ya Gicumbi yakuyemo imipira ejo nubwo twemwe tuvuga ngo abakinnyi b'impfube ye bamwatakaga ariko yakuyemo imipira guard pe ariko kuba atarashoboye gukuramo amanota atatu uwo munsi ariko Adolphe hari yakuyemo yiyongeje yasimbutse inshuro ebyiri mu kirere mwarabonye hano yasimbutse ariyongeza cyane iriya yatumye iriya action n'izindi zayikurikiye kuri amace nini aya gitego yakuyemo cyasugira biratuma ariwe munyezamu w'intoranwa w'ijurune ya cyenda kuri kabiri hari witwa Serumogo abantu mwarihuye mwabonye umusaza wazamukaga cyane kuri kabiri Serumogo kapitene muzee wa kazi wa Kiyovu ni vice kapitene ubu kapitene ninde ni Kimenye okay nibyo kuri gatatu twasanze uwitwa Nibizi Kibungo ejo wa Gicumbi yahoze muri reyo yitwa ubundi Nibizi Emmanuel ejo yarakinye kuko uruhande rwe rwari rwugarijwe niho ikipe yahenge abitwaga bakanze Eric Bande niho bari bahengekeye ikibuga aba bahungu bavuye muri Rayon Sports bari gufasha Gicumbi nabonye match irangiye barahise bajya gusuhuza Sadate bamuhobera bamubwira ati niwe watuzamuye umuntu w'umugabo cyane Sadate yarayirebye oya bantu ba umugabo bifotozanya nawe hari umuntu bazananye bari babiri si era dukunda akserise okay. Na waje mu ntoranwa kabiri Kibungo yarakinye pe njye navuga ko gusigarana mu njyana mukarukana Kibungo uzi centre yateye yateye centre nyinshi nuko inyinshi Steven yazikuragamo kandi bona Musanze niyo kipe ifite abadefenseri barebare kandi baragasongo ndetse na Rurihoshi bakahita bazi bakajya bayikuramo
Ubwo rero défense centrale irimo ndize Samuel Wareyo n'uwitwa Rurihoshi Eritien. Sha Samuel arahantu yikaraze mu kirere ndavuga ati uyu arapfuye. Ntacyo yabonye. Rurihoshi nawe rero yagiye shyiraho barriere hari yitapfa urukuta. Arabantu nabonye batangije campagne. Ariko harantu yateye kufura bamuhaye kufura. Bura rero Rurihoshi yagiye gutirana za kufura yuziko abakinyi bakazite ntibari bahari. Yateye kufura abantu baravuga bati wakwica n'umuntu nuko umupira utaje muri kumwe ari abantu nabonye batangije kampanye ngo yo kwicaza ndizeye Samuel ngo hagakina mitima Isaac Rayon Sports n'ukora iryo kosa Rurihoshi Eritier wa Musanze na ndizeye Samuel kane na gatanu gatandatu Iranzi yahakinye neza psychologique mayo derange cyane ikipe ya hari hagati byageze aho Piero bamukuramo uwo bita rero noneho Haruna agiyemo kwari gutukana Haruna uziko Haruna na kimwe yatukanaga na Iranzi buri baro yose none gatongo banarwanaho coach ariko yaravuze ati ngewe ibi bintu Iranzi mbimuze byo kuderanja mu mutwe n'icyari yamushyiriye ati ngewe Iranzi na Sefu na abantu nari nzi neza ko bakina ibintu bimwe namwohereje yo rero ngo bakorogane haba kurwana haba gutonga Iranzi riko niwaje kubyambukamo neza ari kuri gatandatu k'intoranwa kuri karindwi rero twari twabonye nubwo Eric Kanzi yakinye neza ariko tukabonye Manase Mutatu kwenatsiza igitego umugabo ku munota wa 80 yagukoreye agashya ari macugunye uriya mwana ubano bana bagarura imipira mu kibuga yaramubwiye ati ngwino hano ati ni wongera ndakumena ku gitego uburyo arebye no mu defenseur akanga guhita atera direct akabanza kubera ibintu akashyigaraniza kugeza Rayon Sports bamuvanamo aho yaviriye cyane karindwi rero hanyura yabwo Abedi wa Kiyovu akomeje kutwemeza kugira ngo uramwanya hari abantu bamaze gusa n'abashimangira umwanya wabo mu ikipe ya sezo noneho yego Abedi umunani bizagorana kuko umuntu atazaza ku mwanya wa sezo ngo abantu muri APN tuzi ko bizagenda uravuye imuhanga ruboneka eh niwe basa nkaho bari kudakuda ariko ukabona ko uyu amaze gushyiramo intera ndende kubera ko we aranatsinda buri gihe aho aratsinda urebye we na ndizeye Samuel niho abantu bamaze kuza mu ikipe y'intoranwa inshuro nyinshi cyane ko ndizeye Samuel rushobora kuba ari nk'isaha gatatu yarangiye Abeda aza mu bantu icyenda ni Mugunga Yves wa Peri yatsinze igitego atangana pasi oya Mugunga Yves ashaka kuba yamaze kubona irangi ahubwo niyicaremo hari agumeho ibyo nta diri wakabikoze none so icumi artist umuhanzi muhajiri yakoze ibintu nyine byari byite hari igihe uba witezwe ariko ukanabikora ntutenguhe nibyo twavuze izi ntoranwa ariyo tuzazita mudatengu muhajiri ukabona ko icyo twazitumye ni icyo muhajiri niwe muntu wenyine mu Rwanda ushobora gutsinda ibitego bitanu mu buryo busa muri sezimwe ubwo rero muhajiri iruhande rwe haraza kuba yitwa Yusef Rarubu ikipe yipanze yagukorera ibitangaza Yusef yakinye umupira nawe anaryoshya ibintu nabonaga ari umuhanzi umusifuzi ni Sam wikunda match yanze kimurenga abakinnyi bakajya bashaka ngo batravaye abatoza bagerageje ibishoboka byose ngo tume match imurenga arabananira avuga ati ni Ala Hotel wikunda Sam intoranwa Sam yaza gushyuha benches Kigali yose yari umutoza ni Romami tuzi niba ari tomboza yakoresheje n'icyo ariko urusimbi rwe rwara muri ari kuko biri yungijwe n'uwitwa Notari wa polisi bazanahatana kuri juru nitaha hari ingingo Francis wa Kiyovu uyoboye shampiyona nawe araza muri iyo trio y'abatoza b'intoranwa Perezida Ugarabo wa Yezu kuko yari ahantu abamuza hano kuri juru niwe rwose retired wa Rayon Sports Fidele abafana je nashyiraho abamusanze bariwe n'uwitwa Buffetti perezida wa Musanze ko yatagiye ahantu hari itsinda ry'abafana ririmo na vice perezida w'ikipe nzaba izina rye aba yambaye n'ishapure ni umugabo nawe w'umwenzi ariko hari witwa Buffetti niwe wari uyoboye iryo tsinda ndetse n'abandi bataramu bari bari kumwe na n'uyu yitwa nde uyu Changirange uziko uri igicumbi ariko kugira ngo ni Musanze uri nuko ngo abafana ba Musanze baragiye ikibuga baracyifatira cyane ku buryo nagiye bacecekesha gicumbi mu rugo nta mufana wa gicumbi twavuye tubonye yego ko ndumiwe na birabakoraho yageze aho biranga byaranze rwose kuko birakoraho bamuhaye mugabo yitwa Ndikwira hari umugabo kandi uramuzi yakinye no mu cyiciro cya mbere ubundi we mujyanama mu bya tekinike ya Musanze niwe wari umuriho amugendaho ahantu hose no kwihagarika hano hantu yamuteze pome hari ibiti bose twura byita ariko biribwa bikuze ko mu maseminari urabizi biba birimo sukari nyinshi cyane igicumbi birahari byinshi cyane hano hagateretse aho ngaho gicunuze akanyereramo byatunda pombo yes iyo ni ikipe y'intoranwa cumi n'umwe Adolphe Wareyo mu izamu Serumogo kuri kabiri ibumoso Kibungo Rurihoshi Eritier wa Musanze na Ndizeye muri defense centrale Iranzi kuri gatandatu karindwi Manase Mutatu Abedi Bigirimana umunani Mugunga Yves wa Peri icyenda Muhadiri wa Polisi icumi Rayon Yusefu cumi na rimwe uwumva hari aho
tubeshye haro yabonye urenze atubwire hari n'impfube rero aba ngaba n'abantu babaratengushye twizeye ko bakagombye kugira icyo bakore kugasanga ahubwo bakashyira ikipe ahantu hari byo kwigisha matabaro bajye bavuga ngo n'uguti inyuma yahuye nta gisigara barababwire turababwire ariko ntibumva yes abo rero nizo mfube tugiye kureba ariko dukomeza dushimira abafatanya bikorwa bacu barimo super iyoboye kuri papier hygiénique na papier mouchoir na serviette n'abambere bakanikurikira mujye muzikoresha namwe turashimira Pamako ni societe cyangwa se ni Rwanda rwambere rw'imprima rugakora ibitabo amabanderoli ibyapa n'ibindi abantu benshi bibazaho bikorera bakazi ngo ni hanze ariko ni hano mu Rwanda Pamako ni munsi y'umurenge wa Nyarugenge Kigali mu Rwanda rwose dushimire yes phone ni hirya ya City Plaza telefone n'ubari muhera z'umwakuragura telefone bakaguha n'impano nk'umutaka power bank tuno mutwe twose ubahwe dushimira Swatase batanga ubwishingizi bwa make bw'ibinyabiziga n'ibinkongiza umuriro n'ahandi uzaho baba hano musinu zahubwo ya gari downtown uvuye kuri gereza kera ira gereza rwose yo nyibonye ni bukuntu najyaga njya gusura y'abantu umuntu meruka gusura yarika nawe uri mu bababaye ikuwe hari ngo gereza bimuye gereza ndi ese ubu tuzatujya gusura kure nawe uri mu bantu babaye ngo gereza bayimura ngo abantu babaye ngo nabari batuye nabari bari hano iyi nayikomanze hisho nyi minane emedi tumusuze rwose habura kato ngo mbe ndamanutse kumbe burya nawe uri muri babantu emedi avuga eba oya bababaye ura nta mugabo udafungwa reka ubundi mugabo wese uzumva araba perezida araba kibakubwa ngo uyafunga igihe kiniki cyambere no kuba ufite impamvu yumvikana abibaho nibyo rero nibyo tujye mu mfube zo ku munsi wa 9 wa championa n'abantu batengushye cyane twabonye abanyezamu benshi ariko Dominique Sengiyumva yambabaje cyane wa etenseri hari ibitego bamutsinze tukaba dushima ngo rya rishoti ariko mu byukuri ku munyezamu ni ibintu byoroshye kuba wa boxing abona nimwe muri karite umunyezamu aramwigisha umupira nuza gutya wirwana nawe ufata wigizeyo nusha kube koroneri cyangwa banage emwe aho kugira ngo unakujyanemo ukurusha ingufu wana usubizaho mu gi yararuka bakaba yawugarura hari igihe usanga umusubije nawe kujya kufunga karwana no bikanga ariko nubwo na bafi yake nabande bitwaye nabi ariko senga yumva Dominique Wetensel wanariye bitatu aracyari niwe ubaye yomfu cyane ase agurizamo ko yarabaye intoranwa kuri juru niheruka kuri kabiri witwa Rukundo Denis mwabonye ko ibitego byatsinzwe ari Kigali byaturutse kuri kabiri cyane byose nk'umuntu rero wundi twafata nk'inzobere cyangwa se umuhanga kurusha abandi kuri uwo mwanya ubundi niwe uhabaye Gadi wa Musanze nari impibereye hari igicumbi abantu batangiye kuvuga ngo nibavemo ngo Nyakagezi batangira kurekana ngo Nyakagezi niwe ugomba kujyamo Gadi yarambeshye niba ari imyaka niba ari iki byaranze pe ejo nuko gicumbi nta mu Berite atarahari ubundi ari umutsindane igitego Berite yaragiye guterikira ka muri Ascoti defense ni rugwiro twaramubonye niwe kapitene wayo n'uwiringiye imana Christophe mwarumonye wa Etenseri ejo banyuzaga ibipira hejuru wagira ngo Etenseri bari baranga ntago ari kubona ngo gatanu wa Etenseri ninde cyangwa kane ntimwabibonaga wo mwanya wasega ngo watahari ariko ari uhari uwiringiye imana Christophe yari rwose baringa muri uwo mwanya niwuza kuba ahari we na rugwiro hawe tubeshyeye hano baratengushye rugwiro watanze assist ku gitego cya Manase yambuye umuzamu barwa mu gatandatu twashyizeho murengezi Rodrigue nawe ni wa Etenseri wabonye ko ntihakoraga hagati niyo mpamvu n'amapasi yashobora kuva hagati kwanza wabonye ko imipira yose yabyaye igitego nawe imukomokaho aho yakagombye kuba yarayiburijemo karindwi ni Idi Museremu bikomeje kugaragara ko Gasogi yamwibeshye cyangwa yayihombeye ahubwo ntiramenya ko ari mu kibuga kandi yari ahari ibaze ahantu tuva ngo Gasogi yakinisha ikipe ya kabiri kandi hari Idi Museremu intare ya Kamara Rwabwiga akaba yarabaye none akaba yari ageze ku rwego rw'uko atafatwa muri karite 11 iyo bavuze ikipe ya kabiri intare ya karindwi birimo haruna niyo nzima ntacyo yakoze ku munani turahamutereka yaragerageje gukukuza atangira no yabonye na Jean ataragiye no mu kibuga cyane icyenda hari yitwa Jean Luc wa Musanze wari yambaye nomero icyenda nawe yanavuyemo rwose ariko yahushije ibitego bine byabazwe wenyine twahita tuvuga tuti uyu nguyu nubwo ari kuzamuka ariko bizamugora kuko bayirukani ntabwo ari hari igihe umukinyabura ukabona nta gisubizo cyo kumusimbura ba Samson n'ahandi nubwo ngo Samson yadahari bavuga ati nta mwata kuhari byarangiye witwa Muzamiru Mutiaba ku icumi bagezeho Mateso amanuka mu kibuga nka direct technique wa Kiyovu aramanuka ajya kubwira umutoza hari ingingo ati kura muri ya muntu byanze
ati turi muri stade twayibonye abantu bose bumiwe babi niba musimbo watumye bamusimbuza umurundi niba yitwa nde hari umurundi bashyizemo wundi si Petruse bintu ubwo ro Peter Peter wo mu gakinye ari abantu bari byo macha gicumbi hari umutipe wambwitwa ari wambaye gatano ariko akina kuri 11 yitwa Peter wabone mu gakenye irindi sindinzi ariko akina muri gicumbi niwe mfube yageze bakavuga ati ubwo bari uri hoshi bakane na bagasongo reka noneho genza simbukire nko muri surface yabikoze bwa mbere baramwihaniza ubwa kabiri mutandika jaune ubwa gatatu nabamuha warning yamubwiye ati ni ruje ubutaha niko umusivuzi yamubwiraga yavuga ati ntongere gusimbukira muri surface ntawo guteze kuko yabonaga ntanzira ihari umusifuzi w'impfuye yabuze bose bitwaye neza ino jurune barahanyanyaje umutoza Eric yungirijwe na Buduna Ruremesha iyo trio yabo bose baravumirwa kugahera aho bari bari Eric ari Abudu w'ibugesera na Ruremesha amukura president arabande Kenisi ugendeye kuki ko yakinije ikipe ya kabiri ugendeye ko sino kuba ngo kwikinisha gusa nategetse abatoza ngo bakinishe ikipe ya kabiri ngo nabitegeke niwe ategeka abatoza ngo bakinishe abakinyi runaka umutoza arigendeye Kenisi agomba Kongo umutoza no mutawuneri wabwirwa n'iki ko atarebye situation akavuga ati aho iri zina muntu bamwe ikipe y'igihugu bitazanyitirirwa akahita yinyanyagirira ibyo nguko ubwo bafana n'abare y'sport barihoze bavuga abanyamakuru bagenzi wacu bavuga bati barabwejagura umunyamakuru ashaka gukosa nawe nkuko ashaka kudakosa kuko ibintu bavuze cyangwa se bavuga bavuze rimwe na rimwe bire turacyari mu rujijo rwo kumenya niba ari ukuri cyangwa atari ukuri iminsi niyo yonyine izagaragazwa hari ibazo muri iyo bihari ariko bizagaragazwa n'iminsi bari abafana ntago nabatindaho ejo bundi bafashe igihembo ariko ikintu cyambabaje bajya kugira sadate ngo ni president ngo ni president ngo wabahaye ngo ibintu byose bajya kwa sadate ubwo se yarashe oya iri fan club yabaga muri match generation ndavuga bariya narinze kare igikundi oya bayita dream team nibo bose ndabazi kuva kwa mbere kugeza kwa nyuma ni bamwe biguye bavuye kuri match generation ejo bundi bagiye guha igihembo sadate ngo president ngo wibihe byose wareye oya rega nago ibyo byagutungura kanceceke ntago byose turaziranye reka byagutungura kuko ishingwa ryabo nubundi cyaje riturutse kuri icyo kintu cyuko bamwe bangaga match generation abashyigikiye sadate bajya muri dream unit nukuvuga ngo nake ndikubwira uko byagenze yari match generation ishyige yanga ubuyobozi bwa sadate nta muntu utabizi baraburwanye mu kuburwanya havamo igice kimwe avuga ati twebwe nago twumva uburyo murwanya umuperezida wa Rayon bahita bagenda bajya gukora fan club yabo kuko baranamushyigikiye hano se bamubi inyuma waranabibonye ejo ndabamuhaye igihembo ngo umuperezida ngo wayoboye neza Rayon utarigeza yihana igikombe na kimwe aribwo bwa mbere yasoze muri mfube muzaba ni mfube za saison ni mfubirane Musaba mwebwe muri fata mwebwe baririmba ko nubundi ahora muri duel na Sadate ubwo Sise simbisone nagusitu Nani kindi bamuhoye ko ari umuntu woro urwanya ibikorwa bya Sadate Twese twihuse umunsi wa 9 wa championa ku mfube Sengiva Dominique no munyeza mu Etensera nariye bitatu harimo ni bya Revitable byo shobaga kutajyamo Rukundo Denis West Kigali atengushye na Gadi wa Musanze ku bumoso Rugurugwiro Riven wa Ice Kigali na Christopher wa Tenser mwaramwiboneye muri defense centrale Brengeze Rodrigue mwabonye ko yari baringa mu kibuga Idimuseremo yasekeje imikara Haruna Niyonzima nawe yaradusekeje cyane ndetse na Jarik wa Musanze yahushije ibitego niwe mwataka kuri no jundu ushobora kwarahushije ibitego byinshi byabazwe mu gihe Muzamira Mutiyaba ari ku 10 wa Kiyovu nawe uramukinye ashobora kuzakamuka sezitarangiye hari abakinnyi bazaba bikatse neza bagende Burundi bashiremo sezitarangiye Peter wo mu gakenya nawe yarababaje cyane wa Gicumbi yigushije muri surface inshuro eshatu hamwe nuko umusivuze amubariye ko yagomba kurya ruje ravuga ariko yareba akabona muri uko kugwa koko ariko narimo banagongana nubwo yamprifiye kujya kugwa ariko urabona ko nubundi yari bunagwe ariko nta kosa ryahabaye ariko arijya abakinnyi bagongana nta kosa umwe afite muri bo hakagira urugo mukintu kanikomereza ngibyo nguko umusifuzi twamubuze umutoze Eric ubwo nyine arigendeye mu kanya turaje dukomeza ariko kubijyanye na Eric yagiye yego ariko asimbujwe Jimmy Mulisa Jimmy Mulisa bamuha ukwezi ubwo ndumva ngo ni faza ari ku kwezi kuzarangira Rusezi champion na faza rizarangira ku 16 kwa mbere Jimmy Mulisa aya mahirwe arayatera inyoni cyangwa nayabyaza umusaruro ku ruhande rumwe gufata
Eric Nshimiyimana njyango nundi twagiye tunabigarika tunabigarukaho Jimmy Mulisa yari muri Kigali aza kuvamo na Miss yariciye magiye ni Miss mitete hatangazwa byinshi ariko mu byukuri nubwo wari wisezere nko kuvamo kuko nundi bashaka ko asimbura Eric ariko akavuga ati ntago nasimbura umuntu niwe wanzanye kuko buri Eric ni wamuzanye muri AS do Kigali ashaka ngo aza mwungirize Jimmy avamo ariko amwungirize kubera marushanwa ya Afrika suru ruko kubera marushanwa ya Afrika ko na undi mutoza wa AS Kigali ntago arafite licence B kandi licence B niyo iba byibuzembere kujya kuri bench marushanwa ya Afrika Jimmy aragira ku munsi wejo nibwo yumvikanye n'ubuyobozi bwa AS do Kigali kuba yaba umutoza w'agateganyo wa AS do Kigali ku ruhande rumwe rero Jimmy Mulisa ku giti cyanjye akwiye gufatirana ano mahirwe rwose nicyo nashaka nange nabivuze ngo nakinongera hanyuma mu kindi iki nahise mbara nuko yinanirwa yinanirwa ariko ya mahirwe hawe na mahirwe yo kwipfubura aya maza ye nawe hari kunagiye ba muri APR yagira ate ni iki bamwe kwaturumva nuko yazamuwe iki kwibera iki bintu byose ariko biza kurangira vuga ati ni ikipe yari mugize ende experience yari nke niki ariko washize iminsi ari mupira haruhagiye yungiriza nkuko kose hari bya yikoreye ku gitike ibyo byose rero biravuga ngo Jimmy Mulisa amahirwa abonye ntaya tera inyoni niya za graduate ingira nk'umutoza munini cyangwa se ko byanze ko abayimfura mukuza nahise mbona yuko we ashaka ko yarabonye ikibura mu ikipe y'Kigali kuko yahise azana Serge Mwambari fitness niba ahise amuzana yabarebye kuri Mwambari Serge w'Amavubi tayari bamaze no kumwanonsa AS do Kigali Kigali yamaze kubitangaje Ya mwana ushavuga ati niwe fitness coach wa AS do Kigali atwemeje mbere y'uko ubwo rero nahere kuri gasogi 3 turazisha kari urumva nyine ubu kuko gasogi ushaka kumutobera gasogi subwa mbere yishye ibirori uri bukaruremesha abonye diplome ari muri cyo byagenze bite yabonye diplome ntibabimenyeho yari muri gura yari ariko arantu yarari umunsi abona diplome a muri Kiyovu nyamara kasogiye yise imenaho ibyondo ya simpamya ko buriya Jimmy nk'umuntu wari uri hanze buriya nawe azi hari ibyo yumvaga muri AS do Kigali yaranahabaye hari ibyo yabayemo azi icyaburaga buriya ushobora kubamo nyine nk'umutoza udafite wenda ushaka kuko buriya ngo utanafata umwanzuro anegereye nawe Eric ari wasangaga ikibazo yicaye hano wo yicaye ku nebihera ariko ikibazo nyamukuru kirimo akizi mamya ko ku ruhande rumwe rwose agomba kwihusa iminota yagiye ku kwezi agomba kubonye mwabonye namwe ndashimira ndashimira umuntu naranyemeye burako yageze kare cyane nuko dushyiraho igitutu agende mu yandi makuru ya nari mbonye ara muri Guinea barimo bibaza ati turaza kuhigenza gute kuko ingamba zakajijwe hano mu Rwanda zuri igikombe cya Afurika kizaba nange iki gikombe nicyo ndi kwibaza kizaba ravuga ko kizaba ariko kizaba nta bafana ibyo byo byose cyane bagomba kuba bipimishije bafite test negative ya covid uwo munsi ndetse kandi baranikingije byanze kunze ko nizimwe mu ngamba zafashwe sinzi inkuru indi wari utubwiye niba kwa gatandatu mwana bigarutse ko minisitiri yari yasuye amarerero arimo ayandi zereke salomo y'urubavu iburayi crop uko ari kuririra mu myotsi byageze gute si crop gusa na Chelsea bose bari kurira mu myotsi gusa aravuga kujyanye n'imisifurire crop porotini mace sinayirebye nabeshye nari ndimo ndava igicumbi porotini itwaye nabi ku munsi wese abantu bose bumiwe baravuga bati ibintu uyu munsi buzakoze nibaho kuko uwitwa Hurricane mu gice cya mbere yateye umuserebeko witwa open boot ngira ngo abantu barabone ukuntu umuntu aza yararitse godio gutya akubita uwitwa Andrew Robertson baro yayihushije araza aramukubita muri cheville umusore aryama hasi baraza baravura umusifuzi rabe no kujya no kurira kuri nta ni karite y'umuntu yanamuhaye biha birarangiye hanyuma uwitwa ni uno musore w'umunya Portugal w'umwataka namwita bakunda kumwita ngo ni DJ izina rye baba barihinnye Diego Jota yaje guhirikwa muri Sirifase na bwarasanze ntirirwa areba kuri Vare Klopp akaba atiraye akaba ari penalty nahawe mu minota ya nyuma rero nibwo uyu musore witwa Andrew Robertson yaje gukubita tackle nimba nayita tackle kwa kuntu umukinya protege ballon ndakamuturuka inyuma gakubita amaguru akaraga kubita hasi umugabo ajya kuri Vare araza ati ikarita y'umutuku Tottenham yabanje mu muhondo arangije ajya kureba kuri Vare arangije aragaruka mu ikarita y'umutuku Tottenham iti nishyura n'igitego hanyuma mu Klopp aravuga ati kuki twebwe utarebye ira rouge twakabaye twari kenya hawe tusheri wari kuvuga ko covid iri kumuvangira
tushere nayo ku munsi wejo amabwiriza ati ntabwo abantu bakagombye gukina bamwe barwaye abandi batarwaye yujuje abakinnyi barindwi banduye COVID-19 ikipe ya Chelsea yandikiye Premier League yavuga ati kabandi mwasubitse match banafite kese nkeya ku kizazi Man City yoboye uyu munsi wende tuvuze kuri kuba avantage sizishize kuro nayo yari yikozeho bya COVID kandi yari ihanganye ntiyateye imigeri ikibazo we ari kuvuga ati kuki abandi bo muri kuzisubika kwe tukaba twabasabye mukanga nka Leicester bayisubikiye match kandi Leicester ifite abakinnyi bane bonyine barwaye COVID Chelsea yo ifite barindwi ukibaza ni City yarasinze ifite ine nanira rusha 3 Liverpool ikarusha 6 Chelsea ya 3 Arsenal ya 4 Arsenal nayo yatsinze Leeds nayo Leeds nayo ifite kese nyinshi hafi ya bose bakinnye n'abavuye muri academy Mose arafite ibitego 15 niwe ufite byinshi ararusha uwo Texera da Silva urumuzi se si Diogo Jota se ufite 10 ufite 9 mu Budage ho muri Madrid barebanganije wana Real Madrid yanganyije ariko kubusa na ikipe irimo kumanuka. Sevilla nayo yatsinze Atletico Madrid Atletico ishaka ko yakonfirimye ko ivuye no ku gikombe Burundi. Atletico irabeshya. Barcelona nayo yatsinze 2 baraza barabigombora ibone cyangwa 3 mu minota ya nyuma. Yaratsinze ubwo. Yatsinze 3 irusha 3 Sevilla ikarusha Atletico Madrid 14. Byarangiye igikombe n'igiye kugitwara biyoroheye. Barcelona yarasigaye nayo ubwo ufite ibitego byinshi ni Benzema ukurikiranye afite 13 undi 11 undi 10 Vinicius ariko by the way aho ngaho no kwanga nko emo mu Butaliyani ko barakinye emo Butaliyani barakinye Juventus yaratsinze Inter ariko muri Espagne ntarahava bazakira no minsi mikuru usibye nyirizina kuri Noheli no kuri bonano nk'umunsi ariko Laurent Dome bukiye bazaje bakina buntakaruko nuvuga ngo mubiruko bazakomeza bakina ni boxing day nubundi no mu Bwongereza no barakina eh nabazakina no muri Espagne Hanyuma mu Butaliyani rero ingurimo nuko Mirase nayo yatsinzwe mu Butaliyani barakina ejo n'ejo bundi bahita bajya bigendera bazagaruka nyuma ya Noheli bazagaruka mu kwa mbere ni kimwe n'u Budage baragiye ntibazagaruka vuba Budage bo bazagaruka ku itariki 6 z'ukwa kwa inkuru ngo warumvuze ko ari iyihe mu Butaliyani inkuru irimo nuko Mirase yatsinzwe na Napoli Napoli ikaba yongeye kugaruka mu bihe byiza kuko yari imaze iminsi itsindwa iri nyuma ya Inter kuko ifite match imwe imwe ngo faza zirangire usibye mu Budage. Mu Budage ho barayisoje. Barasoje. Hanyuma mu Faransa bari gukina Coupe de la Ligue ubwo baragaruka muri no mibyizi nibwo bari bukine championnat. Hanyuma mu Budage rikutse ko Dortmund itatsinze. Dortmund yaratsinzwe nayo yarusha 9 Dortmund ya kabiri. Na Leipzig nayo yari imaze iminsi yenjoying umutoza mushya. Na Bayern igikombe bayo bakihaye riri kijyanye. Oya yaragitwaye byararangiye. Lewandowski ibitego 19 we fazare yonyine. Uno mwaka niwe utsinze ibitego byinshi muri 2020. Umwaka wose 2021. 2021 sorry. Asinze ngo bazakina nta champion. Sinjye ngo bazakina kuri 7 isi. Oya 2022 barakina. Eh bahite banabo bagenda ariko. Garuka kuri mu kwa mbere. Hanyuma mu Bwongereza inkuru ya nyuma nuko uyu munsi amakipe ya Premier League ya ari bukora inama barebe niba Premier League isubikwa cyangwa bakomeza gukina gutyo. Nabonye no mu Faransa Kylian Mbappé yavuze ibyo kongerwa amasezerano ntago abikozwe. Nta yarabyanze yarabakurinzira kumurima. Ndabona ari cyo gihe cyo kugira ngo mbe nagenda nge guhura n'abandi bantu nge no mu bindi bihugu. Yabakurinzira kumurima byararangiye. Ari muri Madrid. Perez yavuze ngo ahuriye na Haaland Real yabigarutse nibyo nari nshaka kukubwira Perez yavuze ngo ngiye gukora ibintu nk'ibyo muri 2022 Galacticos ngarabamanura kuri stade nshyashya yabaye ati iyi stade nshya imeze iri azayerekana ikwiye gukinirwaho n'abantu bakomeye nk'abazayifungura yazanye Mbappe na Haaland